komeje kugendekera neza cyangwa se nizere ko abadivantiste umunsi w'isabato urimo urabagendekera neza uyu munsi turi kwa gatandatu rero turi ku itariki 22 z'ukwezi kwa nyakanga cyangwa se ukwezi kwa karindwi hanyuma rero turi mu kwezi turi mu mwaka 2023 iki rero ni ikiganiro rundi cya 2023 tumaze gukora muri sports zone hanyuma rero rundi cya 2023 muri nyakanga hanyuma rero uyu munsi n'umuri dufite byinshi turi buze kugenda tugana mu kiganiro sports zone kiba kuva kuwa mbere kugera kuwa gatandatu aho kuva kuwa mbere kugera kuwa kane ni kuva ku isaha 7:15 kugera ku isaha 8:00 mugiye kuwa gatanu ni kuva ku isaha 7:00 kugera ku isaha 8:00 kuwa gatandatu akaba ari kuva ku isaha 3:00 kugera ku isaha 5:00 tugenda tuganira ku makuru y'imikino agiye atandukanye uramutse rero utakurikiye kino kiganiro ushobora kuba wagikurikira kuri YouTube channel yacu ariyo BTN TV Rwanda ikindi kandi ushobora kuba wanadukurikira kuri Twitter Facebook ndetse na TikTok ni BTN TV 200 ni BTN TV Rwanda naho mugera kuri Instagram ni BTN TV 250 ikindi kandi aho ngaho nkubwiye nuko ushobora kuba waza kuhasanga amakuru y'imikino agiye atandukanye cyangwa se n'andi makuru ya muri politiki ya mu burezi ya ba mu bivugwa bigiye bitandukanye byose waza kubisanga ku mbuga nkoranyambaga zacu kindi kandi nuko urabutse wifuje no kwamamaza ushobora kuwadusanga hano ku Muhima ni kuri BTN TV Rwanda n'umundi hano ku Muhima rwose niho duherereye niho rero ushobora kuwadusanga tukakwamamariza rwose ibiciro byo ntago biba biri hejuru cya mbere n'ubwumvikane hanyuma muri kino kiganiro turi kumwe n'abafite n'ibikorwa benshi bagiye batandukanye ariko muri abafite n'ibikorwa bagiye batandukanye ntago mba nigenye muri kino kiganiro ko mandi kumwe nk'ibisanzwe maze kumenyera Chris ubu ndi kumwe na Chris rero muri kino kiganiro Chris meze neza meze fresh isabato nziza umunsi w'umuneze ah nabyo sibyo bizi eh umuntu agomba kwidimburiya abantu nabyo kumbi urabizi eh uteye ubwoba kandi meze bite se meze neza cyane nagiye nshinje imana kabisa nagishije imana nacyo pe yana hari uko numvisha ngo ndashima imana n'abantu bake nge ndashima imana gusa ndashima imana by'abantu bake ibyo abantu bake cyangwa benshi ndashima imana Guru n'abantu washi buri n'abantu washi buri ikosa rimwe rya mbere riba mu buzima kwiningira umuntu da ni ikosa ribi cyane ngo ngo ni nama baza ni uyu munsi nimba uzi kuri umuntu wavukiye amezi 9 waje ku isi waje wenyine nuna genda uzagenda wenyine ushako waravukanye n'impanga birashoboka mwaraje muri babiri cyane ariko hari wabanje kuza ntabwo mwese mwaziye rimwe nuna genda rero uzagenda wenyine ikosa rya mbere rimwe ribiri baho mu buzima kwiringira umuntu no kwiringira umuntu kuko rimwe na rimwe rijya kenshi umwana w'umuntu cyangwa se abana b'abantu twese turi tujya dutera n'amavu nanjye ndi gukoresha nyine twe abana b'abantu umuntu ashobora kukwiringira cyangwa ushobora kunyiringira nka mudeseva cyangwa se nkatuma icyizere ibindi tuvuge dispose ngewe Serge hari undi gupanga runaka ariko akaba ari ibintu wanyemereye avuga ati wowe Chris ntugire ikibazo wowe usibyari trust me nyizera nabigukorera cyangwa se nagufasha mu byo urimo ariko ugasanga uranengushye cyangwa ugasanga ngewe Chris hari ibintu niyemereye Saddam akavuga ati ubwo ari Chris ni umuntu wanjye turi abana ubuzima bwa buri munsi tuba turi kumwe ntabwo ari bunenguhe aho ugasanga nengushye Saddam ikindi kintu buriya mu buzima ukumva tuba turi kuvuga ngo ntukiringire umwana w'umuntu ikindi kintu njyewe nanga ku bantu kandi njyewe nakikizemo kirakunda buri kintu kitwa igihe umuntu wica igihe we igihe cyo umuntu wica igihe biba byarahwanye kutamenya kugendera ku gihe nimba yumva urugero niba ufite gahunda ya saa tatu wenda saa gahunda ya saa tuvuga ngo ugiye kujya mu nama saa mbiri za mu gitondo nimba uzi yuko saa mbiri za mu gitondo kuva i Remera uza mu mujyi ari wari ubuze kubera inama ukaba uzi ko haba harimo ambutiyaje kuva saa moya kugera saa mbiri za mu gitondo ukumva ko ushobora kuva mu rugo saa 12 n'igice cyane nimba uzi ko ufite press conference uri umunyamakuru yego iri bube saa 9 n'igice nuhagera saa 9 minota 35 ubu ukoze cyane ntuzigere ushaka excuse nimba kereka ushobora kuba ufite imodoka akora agisida yego birumvikana twumva ariko nta kindi kintu sinumvise ikindi kintu gishobora kuba wenda ushobora kuba ufite umuryango umwana akabyuka yarwaye utanga excuse imbere ariko kubahiriza igihe
nicyo kintu cy'ambere ishobora gutuma wabaho neza ikindi kandi kutiringira umuntu ibyo bintu kandi bijya bikunda gukora ku bantu ariko nimba tuvuze kutiringira umuntu nimwumve ko tuvuze kutizera umuntu kwizera umuntu ugomba kumwizera wamwizera ariko kumwiringira kuko kuba ntabwo ushobora kuba n'umuntu udufwende utumwe n'umuntu ufite umugore ubaye umugore utamwizera nta kintu byabivuze nibyo byaba ari ikibazo gikomeye cyane ugomba kumwizera kandi ukamwihangana ndetse ukanamukunda ariko kwiringira umwana w'umuntu iyo nereri tekiniki cede si ipoje gute oya yopoje na nayiteguye by the way nayiteguye na nayiteguye ageza Jean d'Amour ambwiye ati ndumva utangiriye ku isomo kabisa ari ringi ni isomo kandi ryiza ni isomo rikomeye regaze kagenza nawe nimbumurikiye nimbuze ko ari umuntu wiringiye ukavuga ati nge mfite 5000 byanjye ariko reka mbirye nziko ndurubuze ku 5000 sayine urabukoze ikosa cyaho umuntu ntago rebuka ahubwo ibyo 5000 bikoreshe icyo kintu ushaka kubikoresha ubone cyo gufitiye akamaro none bya 5000 nibizu birye cyane eh kuko ari gihe bitaza reka abumwe kurya ariko mvuze so kuva ngo ni prasasita oya ushavuga ati reka nimwe magacupa ese icupa utari mwe ikintu waba ntacyo ariko utagaburiye umuryango wawe ufite ikibazo cyane ibyo bitano bifite bigaburira umuryango bya bindi biri buze kuza sayine ubigure magacupa kuko ari giye rwabitegereza nibize sibyo se ndi kuvuga kandi bizeye ngo biraza nico kibazo ugasanga rero umuntu arizeza umuntu bitangaza kandi bikunda kubaho cyane cyane ugasanga umuntu ya promise inzi umuntu ikintu akamushira nyine kuvanga akavuga ati akamushira kugiza ngo ati we humura usijyane ngiye cyo nakikuyemo yemwe ngiye kumbwira ngo nkwizere nako kumbwira ngo nkwiringire guteze ntabwo njye bijyo bimbaho kuko nimba ubundi akenshi bikunda kuba ubundi akenshi bikunda kuba ku mafaranga kunda kuba ku mafaranga mu rugero rwa mafaranga akavuga ati uriya muntu abizi neza ko agomba kunyishyura ameze neza warangiza ukabwira umuntu urukumva nayo ukabwira umuntu ati rero ukunda ibintu bimeze sibyo wowe tena cyane nkubera nk'umwana wo muri interne yego humura njyewe buri mwana wo muri interne iyo umwijeje ikintu ntugikore umubabaje pe cyane humura njyewe ku cyumweru ejo umunsi ejo ndagwa amafaranga 5000 ugira ikibazo kanambwira umubare kuko wizeye ko hari umuntu burari yo guhaye umunsi wa gatandatu kwa gatandatu ni mbere ari guhaye amafaranga ngo tubwire upeta ngo tubwire upeta ati ati wese cyumweru n'umwe kwa gatandatu ku cyumweru matere na mureza amafaranga mubwira amazina yambwira aho wiga mubwira aya amafaranga muherere cyane ku cyumweru bite byagera ntiwishyurwe ntiwabwe amafaranga ikindi kintu nenga abantu ngiye none nenga abantu umuntu uzi uko akoresha umuntu ntamuhembe umuntu uzi ko akoresha umuntu ntamuhembe ntuzavuge ngo umuntu ngo waba uri umuyede waba uri ukora mu biro cyane waba uri umumotari uri kumva waba uri ukora amasuku ye waba uri umuntu n'umuntu uguhanagura inkweto akazi kose ni kamwe kavuna kimwe hatazagira umuntu ukubeye nimubona umuntu w'umukoresheje nimumuhembe uzatekereza utumuni ngendamutse nkoze simpembe ibaze wowe akazi ukora ka buri munsi cyangwa se akazi ubamo ka buri munsi uramutse ukoze ukwezi kukarangira ntuhembe cyangwa se nimba uhembwa mu minsi itanu cyangwa n'imbihembwa umunsi ntuhembe utekereza ubwo buba ari n'imvune wataye ubwo inama undi muntu inama eshatu z'umunsi apana njyana ryo kuvuga inama y'umunsi ngo mpere muri introduction ngo mvuge ati naho uwo mwana yavutse yitwa kanaka ngo abaho gutya ngo ahura n'umwana ngo njyewe ndashe ku munsi sweti ni eshatu inama ya mbere wikwiringira umuntu uzigera wiringira umuntu inama ya kabiri kubahiriza igihe ugomba kubahiriza igihe ya gatatu inama ya gatatu ugomba guhemba umuntu wakoze nimba yagukoreye ugomba kumuhemba inama eshatu igihe kwiringira umuntu no iryo ryo rwose muri shimanyire muri kiriho akadomo kagenza neza ko nkuri iki se icyo kintu cyo kwiringira umuntu ikintu cyitwa kwiringira umuntu ngiye rwa ni ibindi bindi etse ko ngiye we nuramukuriringira umuntu ukabona nagutengushye uzigaye uzamugaye uzigaye wowe wamugiriye icyizere niwica igihe ku muntu murabwa ati gahunda yari niyi ushobora kwiringira umuntu sibyo ego ukamwiringira pe uvuga ati njyewe uze kuza kunsanga ku kazi ngw'ibyo wansabye cyangwa se tuganire uhansanga saa cyenda uje saa cyenda n'iminota icumi ntarubwo yatangiza izindi gahunda ese ubwo uravuga ngo namwiringira arantenguhara icyo gihe ni wowe ubwawe wowe ubwawe ubwo nuramuka ubwo musekeramo no kwica igihe
umunashaka kumwiringira wakwicigiye ukamugaya wobo wiga ugomba kwiga yuko wishigiye kuko niwe wishigiye kuko nime yakubwiye sake nukaza sake ne noti 10 icyo gihe nta kintu mu blaming ahubwo we blaming kuki natabashije kubahiriza icyo gihe nimba mbwiye sake na magera ahubwo byibura saa 8 na 50 mindi hari mutegeze noti 10 nicaye kuko nta kintu bibintwaye kuko nige bifitiye akamaro kushuko bimfitiye akamaro kandi ngo numva mu bindi bintu bijyanye n'ibyo ngibyo nimba ubahirije igihe cyangwa se mugenzo wambwira gahunda akayubahiriza nimba uwo muntu utiringiye cyangwa se umuntu agomba gukorera ibyo wamusabaga akaba yabigukoreye cyangwa se umuntu aguhembeye ku gihe ugiye ibuka kumushima cyane burya no gushima ni ingenzi mu buzima ya gushima ni ingenzi mu buzima burya kenshi akenshi buri kintu kibaho sinzi wena nimba ngiye bikunda kubaho ariko ngiye kenshi no mu gusenga kwanjye nubwo bitaba kenshi ariko no mu gusenga kwanjye sinsenga ntago nkunda gusaba iyo ndi kubwira imana sinkunda kuyisaba ahubwo ngiye mita ndeye ibyo yankoreye akenshi ahubwo ni igihe abantu dusaba ibyo tudakorera ngiye mita ndeye ibyo yankoreye avuga ati imana warakoze ibyo ugiye kuma ndabona ibyo wankoreye pe ibyo ugiye kuma yego ndabikeneye ari igihe dusaba ibyo tudakorera icyo kirego ariko cyumva ntago nsobanutse Eh ni kwa gatandatu tu kwa gatandatu eh tugomba kurelaxa tukaganira amakuru tureba twayateguye kandi ni menshi narahari yarahari pe makuru yarahari kuko nkungu Messi yaratangiye gukora akantu akantu rwose amakuru yo arahari arahari pe eh gusa tu tugomba gucishamo abadukurikiye kuko vuga ngo umunyamakuru wa siporo ako nabuvuze ko waza mukigisha umuntu muri makuru ya siporo nanga na makuru ga nanga yego na makuru turi kureba sportif cyane ne sumu sportif nimba uri umukinyi ukaba wicaye igihe nimba uri faso ukaza mu minota 15 mutoza akagusubiza mu minota zerifa ntabwo uzagikana ntabwo bishoboka yavuze ati urareza minota 5 nimba uri umukinyi nimba uri umukinyi ukaba nimba uri president wa equipe umukinyi akaba yakoza agatsinda ibitego akaba mere bite ko butamuhembye umushahara wo kwezi ngo urumva arakintu ubukozi ibyo byo byo turi kwibwira sportif nkubaka kanya hari ama equipe atarahare kituma abakinyi urumva ari cyose gikomeye ikibazo muhemba abantu kandi ugasanga ari gusinyisha abandi cyane icyo ni cyose gikomeye nimba rero uri umukinnyi urumva nimba uri umukinnyi ukagira ukabwira madamu ati rero sheri humura barampembejo ejo ukabyiringira nimba uzi ko arandana nuko ukabura ukina humura rayon sport ukabasira itsinze igitego nimugoro abafana kugwa amafaranga ushatse wayaha umudamu kuko ntutegereze ngo ejo ndahembwa ya wazahembwa kuva tobwo ya nkweto ndayikene cyangwa se ya iPhone turabiza cyane abanyaminga cyane baba bafite du parfait bafite utuntu twinshi bodi ihenze inkweto ihenze kugira ngo babone ko utandukanye n'abantu baba muri life nyine nyina muri aperi ngomba gusa n'abandi bantu batandu nyina muri aperi ngomba gusa n'undi muntu n'undi muntu ngomba gutandukana n'umukinnyi ukina muri gicumbi muri agenda kipetwa ngo kiki ihese ko ari nyinshi inshya inshya Ingi nshya yitwa Muhazi. Muhazi yari Rwamagana. Eh. Ugomba rero kubutandukanya nabo birumvikana. Baba we cyakoze ariko abantu nizeza abantu bitangaza. Umva kagenze. Ngo ijambo ry'Imana riravuga ngo uwiringira umwana w'umuntu avuga. Ibyo nabigiye kuri. Ibyo nabigiye kuri. Ibyo turabizi. Kuko byanditse muri Bibiliya. Rero gara abantu atemera Bibiliya. Hari umuntu uvuga ati ari yo bivanga mu biri ugasanga yari no kukumva ariko ukizana n'ibintu bya Bibiliya. Ari no umuntu uvuga ati ngewe nimba bana bavuze ati urukundo rubera umwe urukundo rushobora kudasoma bibiliya nkumva indirimbo yitwa One Love ya Bob kandi nkagenda kuri ibyo kandi urukundo nkarugira urukumva nshobora kumva ngo ni One Love cyangwa se We Are The World ukayumva yandi y'abahanzi benshi kuvuga ati ibyo nashaka gusoma bibiliya ni ibi nanjye iryo jambo ryo muri ndarize ariko naryitaru oya kuko hari igihe ushatse kubizanamo bibiliya ugasanga hari abantu batemera bibiliya kuko ari nk'umuntu nigeze kumva abayisilamu barimo baraganira hari ukuntu bijya bibaho bagahura wenda n'indi dini runaka hari abayisilamu babiteguye sinzi ukuntu babyita noneho umupasitori umwe aravuga ati yesu yaravuze ati ni inzira y'ukuri n'ubugingo uzaca kwa data atanyuzeho umupasitori amaze kwigisha umusilamu ahita avuga ati ubwo niba ibyo ngibyo se yesu ni ikiraro yesu yabaye iteme ubwo yesu ni umuhanda twirirwa tumukandagira buri munsi ku munsi wagendeye ku iyo nzira urumva rero bibiliya ushobora kuyigendamo ukabona wandi wabwira gahundi ntari kubyumva ukabona hari n'udasenga ariko uzi ko imana ibaho ukabona iyo bibiliya ngira icyo nshatse kuvuga ni mu buzima busanzwe yego nibyo uwiringira umwana w'umuntu ako si ngombwa ngo anavumwe si ngombwa ngo anavumwe ahubwo wowe making ashobora ko nimba mwamwiringiye akagutenguha n'umublaming ahubwo wowe wiblaming wowe wiblaming wowe ku giti cyawe njyewe Chris ni nkwiringira Serije
ukanengo sinzakora ikosa ryo kukurakarira ngiye ubwanyu bwanye nzime kandi buriya nuko nyine turi mu makuru imikino inama zaba nyinshi ariko buriya ngiye ikindi kintu ngiye ikindi kintu banemera wowe nta kibazo buriya nta kintu kiza nko kuba nko gufatirana ihe n'igihebebo nimba mukuri gushaka ngo na Rayon Sports imira kuganiriza fata ya mukura akirikana fata ya mukura akirikana ariko nkubwira bakemeza zajya zira kugira ariko nkubwira ati rero Chris muri mijana ejo nzaguye ijana ryuzuye ariko kubaka kandi tuvugana afite senkara fata senkara wafashe senkara direct wafashe senkara wa muntu fata senkara ugende ngazaze cyangwa nashaka ntazaze ariko buri twa tuntu tsundo ko kuvuga gutyo wena nuko tutabyifuje aramutse abwira ati fata izo senkani ejo jana nzare bana cyandi guhe ryose ukambwira ati nta kibazo iyo jana nzare impe rwose ari imbumbe asanzwe nayo aguha nta kibazo rwose nakubwira gutyo akaza kuyagwanya urukumva ukumva ko za accident ni inshuti yawe wamugurizaga yakugurizaga cyangwa yarwaye uziko uhita ukoresha amafaranga menshi arenze ayo ngagomba gukora cyangwa ngo yarwaye iyo koza accident yarwaye izo senkane uhita ufata mu izo senkane ukamukukayamuha ukajya kumusura ukamurwaza ukamwitaho ariko atayaguhaye urongera kuyikora cyane uguze icyo azongera kuyaguha iyo akize amara nk'andi mezi atandatu kugira ngo yongere ashinge ubuzima bwe na rya jana azaribona yama abantu bamufatira ni hende z'igihebe ba bo muntu ni makuri maveni isi turimo nayo ni makuri maveni akavuga ati mfite gitano gifate direct we yafate abe make ariko ataye kuko urashaka ngo unashaka imbumbe ngo veni ngo zize ngo zuzuye hari gihe nayo ukurikiye veni utayabona ariko gusa ntabwo tubabwiye ngo nimuzizere abantu ahubwo muzabizere kwizera umuntu ubwo ni ngombwa ngomba kwizera abizere kuko ntazagira umuntu kubeshya ngo ntabwo nshaka kwizera umuntu ni ikosa ngo mukwize kutizera umuntu ngo ni ko kino cyumweru cyanjye kibaye kirekire cyane kera cyane ko nakirekire ndabizi ariko buriya nibyo ngiye kubwira abantu aho gukoza nibyo ngiye kubwira abantu aho reka mbikubwire nta kintu kigitangira kitagira iherezo kandi ikintu cyose umuntu acamo ikintu cyose umuntu acamo ubugendo niga iki kiguye isomo ariko Imana igushyira mu kintu izi neza kuzagikora uzagishobora ntabwo Imana ishobora ntabwo Imana ishobora guha ikintu ngo twagiye no mu Mana nubwo nubwo umwana w'umuntu wowe udukurikiye ushobora kumva ko wihebye ugeze hano uhebe ukavuga ati noneho ko nakuri kandi buriya none ntuzihebe ngo wiyahure oya ntukiye ari umuntu nawe yigisha ijambo ry'Imana n'umumama ariko simuzi nakabonye kuri sitati bavuga ngo ntukihebe ukiriho n'ububwa cyane kwiyeba ukiriho ni ubu ubundi uzavuga ati ngiye mpaka ku mwijo shinari shikama mpaka mpfuye ngiye nzi ko ushobora no kubyuka rega mbese mba urugero rwa hafi igisupusupu se ntiyakize ku myaka 40 n'ingahe ntiyabaye imyaka 40 n'ingahe ibibazo akorera ijana ajya mu gasoko ahantu haremye igasoko agakorera ijana yicara agacuranga umunsi umwe yarabyutse Imana ikingura inzira nawe Imana yakingura inzira abastari abona ibiceri abona amafaranga rero nawe ubundi wowe wihebye cyangwa se wumva ushaka kwiheba no uracyari ufite umwuka uracyari muzima wowe ukora cyane kandi unakomeze wihangane ibihe tugenda ducamo bigiye bitandukanye uyu munsi uba wishimye ejo ubabaye ejo ari hagati na gato tutishimye itarababaye ariko mu by'ukuri mujye mwiga kubaho kuvuga ati situation ndimo menye kuyivamo kuko hari igihe biba ngombwa ko ufata nk'icyumwe cyangwa ukwezi cyangwa n'umwaka utamerewe neza se birashoboka ariko nukomeza ukavuga ati reka nkomeze ndwane nkomeze nihangane hari igihe uzasohoka muri ibyo bihe bitari byiza ibigeragezo biza bihetse ibisubizo cyane kandi ahantu ubona ko byanze bikomeye uba ugiye gusubizwa ubundi urugamba rugiye kurangira rurakomera ukarurwana ibiri icumi bikavaho abantu bakavuga ati indwara turi kurwana natwegera Serge turi kurwana njye ndi ku isi nizeye ko ikintu cyose kizaza nanjye ndi kurwana ni ku isi wagiye urumva njye wenda ukuntu mbayeho gato reka wenda si ngombwa ngo nibwire abantu ukuntu mbayeho gatoya njye ikintu kije rwose nkabona kirankomereye nkora uko nshoboye nkakigumamo ariko nkanakora ibindi nkakereka yuko nubwo gihari ibindi ugomba kubanza gukora nabyo kandi bizangirira akamaro niko ngiye mbayo ubwo ngubwo muri make nkanda next nuko next thing nkanda next urukumva bikaza nyine akomeza nkarwana nacyo ariko mba nzi ko hari ibindi mo ndakora bimpa imbaraga ariko nanone Serge tuwenda tunasoza wowe n'uwizeza umuntu ibitangaza cyangwa ukamwizeza ukamubwira ati akenshi reka tugume ku mafaranga kuko amafaranga niyo akenshi akunda kuba umuntu ateranya abantu cyangwa se umuntu wari wiringiye nimba wemerewe umuntu amafaranga please nimba ari ukumuguza mwemerewe kumuguza
akaba yagusabye ubuzi buzima cyangwa se sinangombwa nimwe umuntu akwasa amafaranga umubwiye ngo ugiye kuyakoresha iki cyangwa se ndanakikubwiye ukamwemerera nanone ntamwe ni agatwagira tutabavuze uyamuhe nimba musanzwe muna yahana cyangwa se n'ubwa mbere ariko abimwijeje ukamubwira ukatora nakanwa kawe ukambwira ati ngiyewe nzaguha amafaranga nuno ushobora kubabwiye amafaranga runaka cyangwa usangubwiye amafaranga runaka ariko ihangane ukubita inzu bikubita ubufufutsi umuri nyinshi nimba ari byo 10,000 amwemereye nimba ari byo 5,000 nimba ari byo 100,000 nimba ari byo iyo miliyoni yimuhe muhe ariko nanone naza icyo kintu ngo inama zo zo zari ni inama ni nyinshi twakora iki twakora inama hanyuma rero ivereka twatake twerekezwe mu makuru yacu y'imikino ariko mbabwire ko turi kumwe na Jason mu gakombe igura amafaranga 200 ni Jason mu gakombe rashobora gusanga ahantu hose yaba mu supermarché yaba mu maduka agiye atandukanye yaba mu makantine yaba mu mahoteli yaba ndetse no mu makioske n'ahandi hose kwa mama teta kwa kazungu kwa mukore kwa mushi aho hose rwose uraza kuba uyihasanga igura amafaranga 200 kandi ikozwe mu bwoko butatu bwoko bune rwose wakwifuza waza kuba ubuhasanga harikozwe muri pomme harikozwe mu icunga harikozwe no mu mwembe ndetse zose kwa eshatu ziteranya kongeramo inkeri nago uraza kuba ubwoko bwa kane ikindi kandi uraza guhamagara kuri 0782 12 13 44 nimba wifuza kurangura cyangwa se ku bindi bisobanuro uvuga ati hari kitagenda nkeneye ko kigenda hanyuma turari kumwe na Gorilla Games Gorilla Games rero urajya kuri www.gorillagames.com umundi none numara kujyaho ngaho utangire ushake uburyo bwinshi bwo kuba bettinga mu cyangwa se ukande akanyeri ka uburyo bwa USSD na akanyeri 8.78 urwego abwo ngo ni ku bantu bakoresha ama cyangwa se abantu badafite ama connection internet cyangwa se megabytes abantu bakoresha no kwavuga bafite agatusha gatelefone ka telefone y'amatusha shakwa kandira akanyeri 8.78 urwego ubuno no kagenda ukihitiramo uburyo bugiye butandukanye tugufite uburyo bwa bet builder aho ushobora kuba wakora ipari yawe ukabikora kandi kumukino umwe ugafata amahitamo menshi atandukanye ugafata amahitamo atandukanye ukashyira ku mukino umwe ndetse ukabishyira ku ipari imwe ubwo ni uburyo bwa bet builder aho bakizaho amafaranga 200 kuzamura tugufite uburyo bwa weekend jackpot nubundi nkuko nabikubwiraga urajya kuri www.gorillagames.com ubundi uje handitse GG jackpot ubwo ni ga ebyiri jackpot ubundi uje handitse play now abari ukirika cyangwa se abari gukanda numara kuwakanda urasanga imikino 10 yose twaguhitiyemo iyo mikino 10 yose twaguhitiyemo wowe urakora prediction zo kwiyo mikino izagenda ubundi ubikore kwiyo pari yawe ubundi ushyira amafaranga 500 nushyira amafaranga 500 imikino yose irarangiye igahora nuko wabikoze uzahitwa amafaranga 10,000,000 Gorilla Games zaguhindurira ubuzima kindi kandi nuko wagufitiyemo uburyo bwa sangiza tugufitiye uburyo bwa nyemeza tugufitiye uburyo bwa turi muri play season tugufitiye uburyo bwinshi cyane wowe tugufitiye uburyo bwa play live byose ni muri Gorilla Games wowe ukisabwa niki ni ukwiyandikisha ubundi bintu bikagenda neza cyane hanyuma Chris reka makuru yacu y'imikino tuyahere kuri Manditsieri yego Manditsieri abaragiye yari umukinnyi w'ikipe ya Kigali mu 6 ashize kuno yasinye hanyuma amaze kuyasinya abona akwiye kujya mu yindi ekipe cyangwa se abona ntakwiye kongera amasezerano nyugaro manditsiye akina gasiga nuko nabikubwiraga ubu tuvugana ari mu kipe ya Arahiri Tripoli yo muri Libya ni nyine wowe ku giti cyawe kwanza banza ugira ijambo rimwe uvuga kuri manzi rimwe ryonyine manditsiri ni umunyamahirwe icyo kintu navuga nanese umunyamahirwe mu byukuri impamvu warumbwiye ngo mvuge ijambo rimwe nkarivuga ni umunyamahirwe reka nsobanure uburyo ari umunyamahirwe manditsiri mu byukuri honestly match ya national iheruka ntabwo agize match nziza ive rwose mu mafoto agenda nayareba ntabwo agize performance nziza manditsiri yari afite deal yo kujya muri Simba Simba cya Yanga Simba Simba yego mbese na person terms zarabaye kumvikana hagati ya Manditsieri uri kumva ndetse n'abamuhagarariye byaragenze neza hasigaye ku ekipe ivirisa amafaranga kuri konti mu kini akanozo ariko bitewe nta match mbi yagize yatumye abantu muri Simba reka nago reka turi kubyita match mbi bitewe nikosa rimwe yakoze aha nikosa rimwe yakoze kosa rimwe yakoze kandi nk'umukinnyi mu byukuri maze kugira experience nk'ama equipe cyangwa se ari ama equipe ye
izayanga na za Simba na makipe areba details zose nago mfa kugura just kugura bareba nyine details zose so Manchester rero aza kugira match tereziza deal yo kujya muri Simba irafeli umusore arakomeza akajya akora individual Gurgos are mara sinya. Hei, iși mere cu mine iura. Diri anci mi jurgo gururi. Ricumva. Cine n-a cuvies? Nandje ni mua bună eu. Sim da va flaga mesh. Na akaba. Iar ajiza na shoga gavgati. Kuna nifte di. Yo cu jahanze ca jamuri Simba. Bica abdian zivite na na mistek muzemuri machi urguanar guati na ga. Ndabigenza gute. Ariko akaba ari umwe mu bantu bafite abantu umuntu umureberera cyangwa se abantu bamurebere barenze umwe bazi kumushakira bazi kumushakira bazi kumudiringira pe exactly babahanga bazi kudiringa manzitse rero yaje kwisanga n'ibiganiro bya Al Tripoli bitara nabaye birebire cyane ni nka kuyabaye baraganira baremeranya Amurizitiki aragenda itasinya arerekanwa ranonso biragaragara. Yego. Urumva rero Manzitieri yisanga abonye inzikipe. Ikipe ya Al Ahly Tripoli. Ikipe biravugwa ko na Manishimwe Djabel aribuze kwerekezayo. Kuko Manishimwe yaje kuri miliyoni 80 kaza y'ingumbi 600 by'idolari. Ubwo ni 100 yaguze miliyoni 80 z'amanyarwanda. 80 by'amadolari. Ubwo ni 80 z'amanyarwanda zirenga gato. Akajyema miliyoni 600 zirenga. 600 zirenga. Uyu manzu we none naramenya amafaranga azahembwa. Ni equipe yerutse gusinyisha umunyarwanda. Mugisha Bonire akunda kwita Kasim. Kugeza ubu ngubu ari muri Arabia Saudite. Kugeza ubu ari muri Arabia Saudite. Kumva? Ubwo dukomeza tubwire kuri Manzitse ni jyewe ikintu namuvugaho. Ntabwo nifuza ko nanjye Manzitse yaguma mu Rwanda. Oya, cyari kigeze n'ubundi. Kuko Manzitse yari hari amakosa akora. Ukabona ko impamvu yakoze ano makosa. Urikumva? Ari uko we abona ko abakinnyi bari hejuru ye nako bari mu kibuga bakinana hari cyabarusha kindi kintu kuguma mu kipe ya Kigali nka Manzitieri hatarimo kwitonda ari wagiye bivuga ko rashida ashobora kugenda yego sefu bivuga ko ashobora gusubiramo cyangwa kanagenda ubona ko ari kipe ya Kigali itaramenya aho iva naho ijya itaranatangira n'imyitozo bayo dawe ntabwo irakorana n'ese ko itaranatangira ijya afite n'ubuyobozi ibyo byose rero naho turaze kwigarukaho naho turigarukaho yego iyo kipe Bawa kwikwitira romance. Oya. Kunyungu z'ikipe y'igihugu. Kunyungu z'umukinyi. Manzitsera abantu batajya wandi kumuvugira. Ngo rwose ari gutera igikoma. Ari gushaka. Oya, kumuvugira si igikoma Manzitsera ibintu akora byigaragara. Ari gutera nubwo ngo ari kwachevinga ari gutera imbere. Ari gutera imbere nibyo. Kandi nago wabona umukinyi w'umunyarwanda utera imbere ngo bibi kibazo. Ahubwo byaba kibazo uta utabyisha utabyifuza cyangwa utabimwifuriza kuko Manzitieri ni umukinnyi wagaragaje ko urwego rwo mu Rwanda amase kururenga to honestly ndibyo rwose kugera ku yindi level rwose kuko nubwo yagiye muri Far Laba nibikunde nibicemo ariko mu byukuri ni umukinnyi cyangwa se numwe mu badefenseri dufite mu gihugu bakomeje kugenda kugaragaza bakomeje kugaragaza ko bafite ejo heza bazafasha igihugu cy'u Rwanda usibye ko nawe yakwiteza imbere yanafasha kuba ekipe y'u Rwanda kwa dufite umwe mu defenseur beza dufite Mutsinzi Ange uri hanze dufite Masanzu ugiye dufite na Manzu ugiye uvuga ngo muri axe centrale dufite n'abantu tujyana ubwo bagikina elite nyine bagikina no mu Rwanda ariko n'abakina abasore ubona ko ba mitima ari kugenda bazamuka kwitonda ari baba ba Clement baba Prince ba Plancieri barahari benshi so kuba rero asohotse ni ibintu byiza cyane kuko iyo aguma mu Rwanda aba basore yari banaye barimo kuzamucaho abo batuvuze harimo kwitonda ari harimo mitima Isaac harimo rwatubyaye bose nimo ndavuga nabo Manzitieri abanza mu kibuga bari hanze harimo Clement harimo Tsinda Ishimiye harimo Aimable Nsabimana harimo ni benshi na Clement na ba Prince bose urumva rero
byari ngombwa ya byari ngombwa kugeza ubu manditsi rero ikipe agiyemo kuva ku itariki 27 nyakanga kugeza ku itariki 12 kanama mwaka 2023 muri Arabia Saudite hazabari kuberishanwa rya 2023 urikumva ryitwa King Salman Club Cup urikumva iri rushanwa rero arahiri Tripoli iri mu itsinda rya B ari ryo tsinda rya kabiri ririmo Al Sadd Wydad Casablanca yanakinyemo urikumva ndetse ni kipe ya Arahi ya Ali Hilal ubwo ni kipe ya Arahi ririmo sibyo hanyuma umukino wa mbere kipe ya Arahiri Tripoli izakina mu gwa n'umugisha Bonner harimo manditsi yari bareka mu mitsi imbere rekana Jabel urikumva uzakina ku itariki 27 nyakanga mwaka 2023 guhera ku isaha isa 10 zuzuye ku masaha ni Kigali ihura ni kipe ya Al Hilal irimo Kalidou Koulibaly sibyo yego irimo arimo Kalidou Koulibaly irimo Ruben Neves urikumva na bakinyi tuzi muri Premier League yego Arabia Saudite ikomeza kubona champion yabo yuko irimo iragenda izamuka cyane kugenda izamuka kandi kugenda ubona kuri kugenda izana ibihangange bigiye bikomeye urumva ko rero kuba twazabona abanyarwanda bakinana na bakina ku rwego rw'abo bakinyi bakinyeye ku rwego ruri hejuru bibafasha kuzamuka rega na experience irazamuka ndetse n'icyo cyizere kikakomeza kuzamuka ko manditse n'umwe mu bakinnyi bigira icyizere n'umwe mu bakinnyi ubona ko bifitemo uburideri yifitemo uburideri rwose afite leadership muri we bizabafasha ndetse n'aba babonere bonere n'ubwa mbere asohotse agiye gukina hanze manditse nawe si ubwa mbere asohotse yarasohotse nongera agaruka ariko icyo gihe cyo gukomeza none agafatiraho akagenda none azamuka etape par etape akaba yava ku rwego rumwe akajya ku rundi akaba yava ku rwego rumwe akajya ku rundi so ngumva ko rero manzitieri ni ukugenda nyine umuntu amwifuriza ishya n'ihirwe cyangwa se no gukomeza agenda atera imbere kuko ni umunyarwanda kandi ni umunyarwanda ugaragaza ko ashoboye kuba yava ku rwego rumwe akajya ku rundi yesu ngo ni manditieri uwo ngo manditieri yaciye mu ekipe menshi agiye atandukanye yaciye mu ikipe cyane cyane hano mu Rwanda bamuzi ko buriya manditieri yaciye muri mundi manditieri wenda ku buzima bwe gato aho ngiye natangiye kumenya amateka ye yize Saint Jean Tronc Commun ndumva ari kuva 2009 kugeza 2011 ukumva kuva 2008 kugeza 2010 kuva 2011 kugera 2010 kuva 2008 kugeza 2011 yego kuva 2012 kuva 2011 kugera 2013 yigaga muri Masaka yitwa gute kigo cya technique kimasaka ahitekeza mu isonga amara igihe gito ahitajya muri sec amara igihe gito ahiterekeza mu ikipe ya Marine naho ndumva aramaze imyaka ibiri yego manditse yaravaye mu ikipe ya Rayon Sport amara imyaka ine manditse yava muri Rayon Sport yamaze kuva muri Rayon Sport bajya mu matsinda mu matsinda aratwara igikombe cya champion ari kapiteni ava muri Rayon Sport ahiterekeza mu ikipe ya APR ntaba kapiteni atwara n'igikombe cya champion naho kumva hanyuma manditsieri avuyemo rero yerekeza ku mugabane w'u Burayi ntibyakunda neza atagaruka muri Afrika muri Wydad naho akubita amezi atandatu agaruka mu Rwanda ntiyabona ikipe amerige yicaye then ajya mu kipe ya AS Kigali kugeza ubu manditsieri mu kipe ya Arahiri Tripoli kuri njyewe nibyo abyakoze njye nabishimye ntago nigeze mugaya kumva ntako nkeka ko nta n'uwigeze agaya manditsi yeri ntagwa mugaya wa mugaya ntitwaba turi kumwe ntagwa mugaya kuko na achievement achievement na fatika na achievement fatika kuko hakugira ngo aze abe yandavurira muri izi za isingani na amanuka cyangwa se nubwo yaho kina muri izo za APN za Rio n'undi rwego still ntabwo bugaragara ko ya boostings ntabwo bugaragara ko yateye imbere ahubwo bigaragaza ko n'umundi rwego rwe ruri hasi adakura nyine ngo akure mu mikinire ariko
kuba yacive inza kava kandi manzira ujya avuye mu equipe mu Rwanda wana ko ari kuzamuka neza cyane rwose performance yabagireje kandi akagerageza akagarida force nimba koze umwaka umwe mwiza akakunda n'undi ukurikiyeho nce yari arimo aragaragaza urwego pe bava muri Marine ugatujya muri Lyon kava muri Lyon ukajya muri APR ukajya muri APR ukajya hanze umeze neza nyine gutwara ibikorwa none amazitse kugira ngo akwemeze ugoreke ko n'umukinyi w'umuhanga yamagarwa muri equipe nationale adafite na equipe nimwe abarizwa kandi akanabanzamo akaba muri ba kapiteni ba batatu eh bari hafo nakubira kubwira rero manzitse ri ya nibyo umuntu yamwifurizisha nihirwe agakora cyane ego akazava muri RHL Tripoli akajya kundi ifite indi level akaba yajya mu kwanza nibagenda muri Arabia Saudite tubanze bigaragaza bari no tutanagurirwa bakorere ba bari no tutanagurirwa yose igice cya kabiri cyane cyose birashoboka birashoboka tukareba ko manzi siri nawe regaje akaba yakina no mu Budage akaba akina mu France ma kipe akajya na chief na kidashoboka si mukuru eh na kidashoboka burumukinyi we burumuntu wese yagiye yiha intego urumva ko rero byaba risaba cyane hanyuma ubitwa rero Usengimana Foste nabonaga arimo arambaza ati uyu ni wende ni Usengimana Foste nawe twerekezaho rwose dore nguwo umukinnyi rero w'umunyarwanda Usengimana Foste wakinaga ikipe ya Al Qassim nikumva ngo yamaze kwerekeza yamaze kuyivamo yerekeza mu kipe yitwa Al Hudud akaba ari ikipe yitwa Al Hudud Sport Club rero zose zikaba zikina muri shampiyona imwe muri Iraq defensive wacu rero defensive wacu se sibyo ya Foste cyari kudukora twe turanyuzwe icyo yakoze abantu babimenye badukurikiye yahinduye ekipe ariko nigeze ahindura shampiyona ya ni ya shampiyona kinagamo muri Iraq icyo yakoze ni ukuba yavuye muri ekipe imwe yakinagamo akajya mu yindi kuba ngo yakoze move bivuze ko nyine Sengu mara Foste kandi mbere kama foto ari muri Al Qassim kumva ze ya ari muri Al Qassim ari muri Al Qassim yagiye akina yari umustata yari umustata yari key player yego yego ntabwo yari sole player yari key player urumva ko rero cyagiye bimufasha bituma rero agenda yigaragaza Sengimana Foste rwose baraza kugenda bamubona nyuma agenda akina umukinnyi rwose ukina umukino ukina pana njye ndyo kuvuga ngo si umukino udakina Usengimana Foste we nicyo wamuvuga ya Usengimana Foste nawe ni umwe mu bakinnyi byagezeho ubundi abyibuka itangazamakuru tuyibaza kuki adasohoka kuki atajya hanze cyangwa se kuki itana none yanagiye hanze kuki atagurwa ngo kuki ataza guhamagarwa mu ikipe y'igihugu yego ariko urabyuka ko yaje guhamagarwa nubwo atakoreshejwe yarahamagawe so ni umusore abantu barabibona ari kugenda kubibona mu screen zabo ni umusore mu by'ukuri nawe uri kugenda ugaragaza ko nyine ageza mu rwego rwiwe nawe ni umusore wagize urugendo rwo gukina ama equipe hano mu Rwanda atandukanye yakiniye Rayon Sports abantu barabyibuka yakiniye niyo APR bitwa ngo Foste rwose amafoto ye bagenda bayabereka bayabereka menshi rwose Yves mara amasho mutsinda mugurira akantu rwose Yves sinigeze bite ira score bimeze bite score noneho abantu batanga wemi kabisa gross and bimeze bite nayo ni pesha ewa na Yves asante kabisa so uyu boko ya uyu Usengimana Foste ya uyu Usengimana Foste bagenda bona amafoto ye menshi agenda Yves aya hapo akazi kawe kugenda kakurwa neza so Yves Foste nawe gukina mihanze warubiga mumezeho twibaza siko iki adahamagarwa rero Foste nawe agiye nawe afite umukoro kuba akina hanze ntazi ngo wavuge ngo ni umukinnyi ugomba kuba nawe umustata mu ekipe nasionale nanone wabyibazaho ariko kuba ahinduye ekipe kuba ekipe avuyemo yakinaga akajya mu yindi nabyo bizamufasha yaba abatoza ba nasionale bakomeje kumutekerezaho ndetse nawe andi makipe yo kuba yavuga ati kubera cyavuye muri iyi akajya muri iyi nuko wenda iyo avuyemo ifite ubushobozi cyangwa se ifite ibigwi biruta ibyo iyo yari arimo bizamufasha kuba yagenda akora cyane akomeza kugenda yacivinga kuba yava muri Iraq nawe akaba yajya ahandi
Ngo Faust rwose ari kugigirana n'umuntu ku numero 80 ntabwo ntumugore rwose mujyana hande so umva ko rero Faust nawe bigenda biragenda bimuhanyine nawe gukora cyane uvuga ati mvuye muri equipe runaka nge muhindi gukina why not natava muri no championnat y'Iraq nkajya muhindi championnat nkakora cyane aba najya mu Faransa kuko birashoboka nawe umukinnyi mukuru cyane ku buryo bavuga ngo byamaze byararenze umukinnyi wakina hanze usibye gukina muri Iraq gusa no birashoboka ko Faustin yasohoka akajya muri mu Faransa mu Budage ndetse akajya no muri ba championnat akomeye arari hejuru ya Iraq iyo ngo akaba ari Usengimana Faustin rero AVDC wavuye mu ikipe imwe ajya mu yindi mu gihugu cya Iraq Usengimana Faustin rwose a defanseri bacu rega ntago tyatura defanseri. Nimba ari kintu tutigeze tubona. Lawaye muri wa neti ni tujya tubura imano z'abagandiye. Abuse no nozira hano. No lese ko wara utaje ngo ngo. Ngo ntago tujye mutura. Defanseri ntago tyatubabura. Defanseri. N'abagandiye ko mwabivuze ibyo bintu. Ko n'abagandiye ntitubabura. Na ntago mubabura none ama equipe aba 10 na abaye andi kuvuga equipe nationale. Equipe nationale. Ndi kuva muri shuri. Oya equipe nationale n'undi se byagenda gute kudakinisha mu metranje. Ya saba kuwa ariko twa tumufite nyine mwiza. Twa tubafite beza man. Ako gibyemera. Seri, iyo vugo ntago ngiyewe. Ntago ngiyewe ndani nyingo yabayizanye muyindi ariko urabyibuka ko byageze aho munaka yavuga ati mu kintu tudakenye. Abazamo banyarwanda. Mu kipe y'igihugu ariko. Oya, muri championnat. Muri championnat. Ubumeze bite? Championnat babagari babagari bibi. Ubumeze bite? Nubwo ariko nuko ari abanyamahanga twese kuki tutaguze ba defense na midate n'abataka. Kegana ikibazo cyacu natwe abayobozi ba equipe ngerekana n'abanenge. Bavuza abanyamahanga none mwamanutse mwaguza mu utagurwa ndaje ngaruke ku ikipe ya APR. Kuko ngeje no imyitozo yayo. Mana bakubona gano ari uhagaze. Eh na nge imyitozo yayo nayirebye ejo rwose umutoza twumva imigabo n'imigambi gusa. Ngo tuza kuyigaruka. Atansiyo. APR muzayumva mwitonde. Ibyo ndabikubwiye ape bazayo. Uri kashinguvu bimeze bite? Shibobo ni muzima cyane. Tani ko nabatangiye gukumvika abantu. Nde? Uyu musore ndani. Azo mupira. Gye cyo nabonye. Abadefansora kiri mu mande. Wenda tujye mu bireke, ibyo bireke. Wenda turaza kwa bigera. Ya turaza kwa tubigara. Ya turacyari kwiganira ko abasore bavuye ko nabakoze amatransferi. Ku basore b'abanyarwanda bakoze amatransferi. Kandi none ndaje imite mbajyana mu ikipe yitwa AS do Kigali nayo ifite amakuru nayo ifite amakuru menshi ariko ndatacyari kuri Faustin ivide cyane cyo mu kipe menshi agiye atandukanye cyane ko dore ko uyu niwe mukinnyi umwe ari mu bakinnyi bakinnyi ikipe y'igihugu bakinnyi igikombe cy'isi ya 2017 na n'ubu bagikukuza aranabonye interview ya Emery afite yagiye kurira baba we Nawe wewe nanyi maze mbitekereje hari gemba numva imisengera mara ko binyeri no kuri B plus ahari ibyo kuri B plus nawe nyi barakoze inkuru ariko sinzi ikinyamakuru sinyibuka neza uzuko nayo numva mfite agahinda se umva ya umva afite agahinda gakomeye umwe nako agiye kurira nyi abantu bafite agahinda si umubeshye nese burambwe nese utuvugisha ukuri wambwira utu buryo abakinyi bose asigaye mu 2011 agose umbongeza wose umusigaye ubongeza wagize ngo sumwe ubongeza nabone Rahim Rahim Sterling ngongeza ni Rahim da tagira ngo harundi urumva ikintu cyari kibazo gikomeye sinzi ikintu dukwiye gukora oya twe nago tuba dufite selectire man yubatse nyine ntago tugira ibintu tuvuge ngo dufite generation imwe izavamo hari indi inyuma izayisimbura byo ntago bibaho ibyo nabyo dufite kandi kuko tuzagenda tuzi mwese ubundi bande bazasimbura ba Faustin muri mu kipe y'igihugu ubona nk'abadefenseur bose twari dufite baseze basimburwa n'abandi uko twibaje twavuga ati muri aho je de boko yigeze kuba twavuga ati muba aba defense vuze ati turasize turetse umupira katuri kujya kuri gatandatu y'ikipe y'igihugu nduzayijyaho nyuma yuko migina sefu bona byanze byanze sefu nyine we wende wabona hari ikindi kibazo gihari tutazi cyari cyo ariko sefu kuva yakora amakosa yasabye imbabazi kandi ako k'umuntu usabye imbabazi azihabwa kandi none bamuhanye ko atakiri mu buyobozi aba bakubise inkoni zamba kamba kandi mu wa mediateur kamba na roho ngeze ukuntu mwemera wa sefu ni muzima sefu ni muzima sefu kintu none umukundira nyine ikipe yarimo yariyo yose
nyine akina wagira ngo ikipe niwe wenyine niyi ajya mu ikipe niyo ajya ngo afite imimi gabane nyine ntago rwa mukino uvuga ngo ari reserve atanga ibyo afite byose ngo ibyo afite byose Yes, ubwo rero twe tumwe turavuga kuri Usengimana Foste wamaze kuva mu ikipe ya Al Kasima kerekeza mu ikipe ya Al Hudud F Sport Club n'akaba ariho yamaze kwerekeza. Reka rero twebwe muri kino kigano nk'ibisanzwe n'uta turi kumwe n'afatanye ko bagiye batandukanye. Reka dukurikire ubutumwa bwa Intracofit. Kirungo kiva muri Super Fresh. Ikirungo gituruka mu ruganda Super Fresh. Harya ngo batanaho ngo vuga kuki? Wana intera kofinera bavuga intera kofids abatamu cyaje tribunine z'uruba narasetse bana intera kofine intera kofine narasetse kuko bavuga intera kofids hanyuma rero ubwo intera kofids ni ikiganiro gitune irungo kiva muri super fresh ni ikiganiro nakibazo twigendere kandi buze kurya akanyama cyangwa gasina wamenya wabona Ni ikirungo gituruka mu ruganda Super Fresh ni ikirungo rero ushobora kuwaha inkoko zawe nyuma y'ibyumweru bitandatu inkoko zawe zikaba zimaze gukura ikindi kandi ni ikirungo ushobora kuwaha inkoko zawe ubundi rwose igi inkoko itera igi gatera igi ry'umuhondo ryane ryo wa muhondo w'umwimerere ikindi rero ni ikirungo gituruka ku mugabane w'Uburayi yeah. Hariko kandi tunafite na ingufu gin limited amoko 10 inzoga menshi barere kuri yenzi uruganda n'uruherere kose bengera kuri inzu cyambukanya barongo nuko boko kwibumoza tubona rwose inzu ni inyubako nini cyane no ifite icyo bita branding nini rwose byanditseho ngo ufugire limited navuga ngo ntimba ntimba kandi kandi uraza kubasanga uramushaka kwifuza kurangura tuzo kugira tubabwiraho wasanga abantu mu ntara zigiye zitandukanye akamo inzoga dufite inzoga dufite dufitemo GNDS yego dufitemo Royal Castro Dufitemo ingufu dufitemo ngufu ngufu kumva dufitemo Medor dufitemo Hometown Hometown yaje ebaba we yitayemo ni dufitemo Club ya tukagirana nje kumva dufitemo Giants dufitemo nubwo kubinshi byo tutabonaza kugenda bubabwira babwira na mamiritro tujye dufitemo ariko kandi tunafite Matera Rwanda Form imfura mu nganda zikora matera mu Rwanda 40 years bamaze imyaka 40 Rwanda Form Marlo Paladini di Matela. Kugira ngo uzamenye ko ari original. Wari kuri kugira kumuguno kumuguno handitseho ngo Magodoro Dodoma. Eh. Ahivuze ngo Rwanda Formula Paladini di Matela. Rwanda Form Matela Nyarwanda. Hanyuma rero ubwo reka dukurikirane ariko dufite na Kigali Vision Sports. Aka ka jezi meza bite? Baranyambitse murabibona Yanga duranditse rwose na Kafu niyo bachi uyu mwaka this season niyo bakinishaga muri Kafu rwose biragaragara ehe hanyuma rwo originalikaze nimba ushaka igikoresho cyo muri gym wabonye kwinda mpambe kubwira zimaze kubesha to by the way twavuye kuri ebyiri abuzo bino mu muzambye nge nako njya ni igiye cyaho naranye zababwi sije ni igiye cyafu ngo ngo nukozi kumwe akubwira mu kwambere cyo bita long distance ari kugeza mu kwambere ariko azaba ya abana kuri kimbuga nkora nyambaga za muzabereka aho bitaruka mvuga ati yari one parker igeze kuri ubu ngubu nge rero ibanga nahandi n'ahantu habiri iyo ntari kwa titi Fit flex fit flex hari rwo silver back hejuru ndahabona rwose mu nzu ya kumva ni mu nzu hejuru kuri muri kabiri muri kabiri rwose urasanga gym itwa fit flex fit flex nuruzo kwasanga witwa titi titi rwose abantu mubira bawara gukora ukaka gatuza abdomino n'umushano ugabanya ibiro ni tayari ya bodybuilding y'abantu ugabanya ibiro rwose ni flesh rero ibikoresho n'ahandi naho bikura ni muri Kigali Vision Sport urakura ibikoresho bya gym byiza ariko karagapini kagufasha by the way karimo karamfasha kagufasha rwose zimaze kubesha tuzivuye kuri ibyo kuri imwe yes hanyuma rero ngo ngo mbere bizuzajya kugera mu kwambere shesha 6 biriho kamisa cyane za starada rwose zaza mvuga ati Kigali Vision Sport yarambeshe ariko Kigali Vision Sport ni original ngoro ni imyenda ya sport ushaka kubana iha kura ya ama jersey ya makipe mwifanira yabe mu Rwanda ndetse nawe hanze amagare ya sport abahari byose biba bihari byinshi bigiye bitandukanye reka tudukurikire ubwo butumwa twe turagaruka mu kanya turacyari mu kiganiro sport zone turagaruka tubwo ku ikipe ya AS Kigali Super Flesh bakuzaniye ikirungo kitwa Intracofits kivuye ku mugabane w'Uburayi ni ikirungo umworozi avanga n'ibiryo by'inkoko izitera zikaguha amagi y'umuhondo nkamwe y'amanyarwanda kandi zigatera ku kigero cyo hejuru mu gihe inkoko z'inyama iki kirungo kizifasha gukura vuba ku buryo mu byumweru bitandatu gusa umworozi aba atangiye kubara amafaranga
Intraco Feeds iki kirungo muracibona mwifashishije nimero za telefone ziri kurekara. Hamwe n'uruganda Ingufu Gin Limited dufatanye gusangira ibyishimo twisangira inzoga zengwa n'uruganda Ingufu Gin Limited zimaze kwirahirwa na benshi mu guhuza benshi mu baturarwanda no mu karere nyuma yo gukundwa kwizo mwishimiye cyane nka Lady Warage, Ingufu Gin, Castro Gin, Gin G&S, Club Whiskey, King Vodka, Medom na Arabian Gin, uruganda Ingufu Gin. Ubu noneho rwabengera ikeri izi nazo zikaba ziri ku isoko mu bipimo bitandukanye harimo New House na Hometown. Nutegura ibirori bitandukanye ntuzabure iminsi inzoga dore ko ziboneka mu gihugu hose. Duhamagare kuri 0785 30 81 52 cyangwa kuri 0788 30 29 52. Ni byinshi biduha ibyishimo mu buzima, ariko nta kiruta umunezero wo kubona abuzukuru ukazabaraga ubuzima bwiza n'amagara mazima, kandi by'umwihariko ukabatuza guhitamo neza. Rwanda Farm irabashimira imyaka 40 tumaze tubaryamisha kuri matara z'umwimerere kandi ziramba. Mwarakoze kurambana natwe. Rwanda Farm, le paradis du matela. Rwanda Farm, matela nyarwanda. Kigali Vision Sport, wamukora siporo. Kigali Vision Sport, kana Kigali Vision Sport, andiko neza na Kigali Vision Sport. Sport. Yo, ibyuma by'amashim n'amajezi y'amachief, koti y'amagari, amabaro n'ibikombe. Buri gikoresho cyose ushaka cya siporo dusange ku Muhima, byose turakwambika. Urenze ku iposita cyangwa uduhamagare kuri 0788 55 74 54 cyangwa kuri 0788 49 81 21. Na Kigali Vision Sport, ambara neza, siporo n'ubuzima, iwacu muri sanga. Satisfaction guaranteed, baby. You are shorting, girl, not a maybe. Give me a chance of it. Test the micro. Bang, bang. Loco, loco. The ready girl, the bounce, ready loco. Loco, loco. Baby, let me see you smile for the photo. Yeah, yeah. Shut down, thing. I really want you to be my mommy, yo. Original, maybe like Gladipo. Wherever you go, I follow go. Shorty, come be my sonita. Pretty girl, hide me like tequila. Yes, mu kipe ya Kigali Kare akora katatu tubabwire kwanza muri Ingufu Gin Limited. Mbere yo kumbwira ikitwe ikipe ya Kigali ngiye kuza kuyizaho. Yemvuga ibyayo. Ikipe ya Kigali ibyo yatangaza ngiye yampaga nago. Nago naryumva neza. Ngomba kuvuga ibyayo. Maze ngubwire ibyo Ingufu Gin Limited ko wagenda usanga abantu. Ano ngo aho tugiye duhereye bitewe nawe uri wowe udukurikije, kandi ndaje nkubwira iyo Ingufu Gin Limited ko mba mbifitera ufite rwose nubwo babiri kuri none gusuhuzaho mama Dangote, dusuze mama Keri ndetse n'umuhungu we bita Riko Riko, dusuze witwa Shadia Shadia bakorana hariya, dusuze witwa Chiwasan mu bonsa waho n'umusekirite waho, dusuze witwa Danieli abo bara amafaranga gake gake niko bimeze abibere ku ikese, suzo bita Mansera nawo akora agenda akora mu make make, suzo bita Matama Matama we none ni ibindi bindi wallahi. Hanyuma Ingufu Gin Limited ku ni ibintu bimeze imuhanga wana komeza agenda dushyiramo na kaka video Ingufu Gin Limited tukavugiremo rwose tubwira abantu ahantu baherereye imuhanga urerekeza bita mu Kivuka kwa Theophile Didas Imitera Sebanani Diogene Bosco ndetse na Claude Musanze urerekeza bita Rukara kwa Rukara aho bita kwa Bahufite Alexi Mbonigaba Ndegamiye Bosco Evode Yuve ndetse na Fabrice Mahoko Hategeka Hakiza
ndetse na Mayanja Rubavu Kazungu Rwabega Pirote François Anastase Edizo Emmanuel Jean-Pierre Janvier Focus ndetse na Eric Ihuye Musonera Camille Vandame Bizimana Jean-Paul Egide Jean-Marie Vianney Nsabimana kwa ngo ni Kabuga aho bita kwa Nsabimana bite Basema ni Kabuga rwose Imana niko bemeze kwa bazina ndagije Imana Claude Theo ndetse na Mwesige Inyamata urajya kwa Kanyemera Jean-Marie Vianney Mbabazi Muhoza Angelique Attention Abo Mugisha Epiphany Emmanuel ndetse na Solange Rwamagana urajya bita kwa Mbonigaba Tuishime Donata Claude Donata ndetse na Uwimana ukumva hanyuma Kayonza turaje twa twahirwa Angelique Theodore Christine Bugingo ndetse na Claude Kabaronda ariko bari benshi ko ndabavuga uno munsi bose Damascene Nsenga Bagaza Pacifique Daniel Mbarushimana Bizimana John hanyuma Gicumbi ni Indegamiye Bizimana Kamanzi Muheze Muzehe Muheze Muzehe nari mbikuye koko hanyuma aho bita kwa aho bita gahijo kuri video hari Safari ndetse na Sidio hanyuma aho bita Karubamba urasanga witwa Musirikare Bizimana Rwagitima ni Gadi Gatabazerike ngo ni kwa Gatabaze ndetse no kwa Erike Rwimiyaga urasanga witwa Claude ndetse na Jacques ndetse na Maurice iyo ni ngufu Jean iyo ni ngufu Jean Limit nakire muri no yitwa Kigali Vision Sport mbabwire ibyo ari Kigali Vision Kigali Vision Sport inkira mu show bita ama G the Black Kigali Vision Sport hamwe na Kigali Vision Sport eh ama muri Kigali Vision Sport rero kuri ibintu bimeze urasanga igikoresho cya sport cyari cyo cyose yabe bya gym muri kubibona cyane amagare byose ni ibikoresho bya gym dora ama jezi ama godio dora ama godio ama baro ama supplesi bikombe baro urukumva training dore ngaho wabasanga ni hehe abantu nuge nuge kure yawo handitse vision muterwa ni kumuhima subira inyuma gatonze barebe ngo ni kumuhima kumva uri kuva Nyabugogo ubanza kuri BTN ucano kuri BTN narabarangiye ukuboko kwibumoso ukuboko kwibumoso uri kuva Nyabugogo uri kuva mu mugire mu kuboko kwiburyo aha handitse vision motel munsi yaho hari iduka ryawo ryanditseho Kigali Vision Sport hari ikibaro kinini cy'umukara n'umweru imbere ku muryango noneho harabwo ni ku cyapa imbere ku muryango hari ikibaro gitukura cy'umutuku n'umweru kiri mu rushunduro yego iyo ni Kigali Vision Sport wowe urabahamagara ku zindi nimero rero ivezi bashyiraho nabo zo bazibone 0788 489 2021 cyangwa 0788 587 kumva zirebe neza 5-7 muri Kigali 5-7 0-8-5-7-54 nuko gukorera ibintu ni 8-2-75-54 0-8-8-89-81 we bagane undi bintu bigende neza cyane hamwe na Kigali Vision Sport nuko rero ibintu bimeze reka twashyize mu kipe ya AS Kigali kipe ya AS Kigali yaduhaye itangazo rwose ivirishyira abanyarwanda bari bo mu ryisomere nubwo nandi bure basomere ariko nawe mu ryisomere rigira riti hera ku hejuru isubikwa ry'inteko rusange idasanzwe oya Association Sportive de Kigali isubikwa ry'inteko rusange idasanzwe ubuyobozi bwa Association Sportive de Kigali ubwo ni AS Kigali abatazi AS cyo bivuga ngo za AS Muhanga na Association Sportive de Muhanga hanyuma buramenyesha ko inama y'inteko rusange idasanzwe yari iteganyijwe kuba ku cyumweru tariki ya 23 z'ukwezi kwa kabiri mwaka w'2023 itakibaye kubwo impamvu zitaturutseho umunsi inama yimuriweho muzawumenyeshwa mu minsi ya vuba tubiseguye kubwiza impinduka murakoze bikorewe I Kigali kwa 21 Nyakanga itariki 23 byakozwe ku munsi w'ejo
Fred Seka, Vice Perezida Meya w'umujyi wa Kigali. Seka rwose wapi kabisa. Ikipe ya Kigali. Ivan Vota yabaye bagenda bayireba mu mwaka washize. Ikipe ya Kigali mu mwaka washize ubu ngubu turahera mu izamu. Bitwa Nkwari Fiacre nta kirimo. Cyane. Sibyo? Cyane. Kuri kabiri Radu na Rugira barahari. Sibyo? Gatatu Gilbert Gilbert na Mukonya. Mukonya. Jean-Paul wihoreye. Barahari. Muratse hasigaye bishira. Ari yaragiye. Na Saturo nimba ari Saturo. Oya nawe bazatandukana. Lake bazatandukana. Biravuga ko banongiyemo Yamin Salum. Ya ku ruhande rw'iburyo. Hanyuma Muratse havuyemo kwitonda ari wabanzaga mu kibuga. Yego. Havamo na Manzitsi. Manzitsi. Ngo umubwugariza havuyemo abantu batatu. Havuyemo Fiacre, Manzi ndetse. Tega na Fatura bazatandukana. Oya basabye ko bagomba gutandukana. Muri Mediane Mugeni yarasezeye. Cyane. Sefu yasoje amasezerano. Cyane. Kalisa Rashidi ntituramenya ibyo agiye kunashaka kutayigumamo. Cyane. Wenda aracyafite na Akuki. Jibril Akuki baracyo aracyahari. Aha, ubwo baracyafite ba girewe nawe yarasoje ubwo. Yego. Nta nubwo ashaka kuza no batazanayongeza. Elias aracyarimo. Yego. Atake. Baracyafite na Juma Lawrence. Bafite na Juma Lawrence. Yego. Ese koko atakesha barara cyaguma maragwa mu kipe ya Sigali. Bafite umwaka umwe ko yari yasinyije. Ese Jacques Tuyisenge arava muri Amerika agaruke mu Rwanda mu kipe ya Sigali. Cyagoranye. Ikipe ya Sigali. Rugira barahari. Ah Nyarugabo. Yego. Welbeck arahari. Akayezu. Akayezu Jean Bosco arahari. Arahari. Ariko tukibaza. Ko amakipe yemerewe abanyamahanga. Natari kugura abanyamahanga akaba ari kugura abakinnyi beza. Ikipe ya Sigali ubundi irava irajyahe mbere na mbere. Ariko ikipe ya Sigali ngomba kuyisura. Tuzayisura. Imico mu gitaha ngomba kubazana amakuru yose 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 yuzuye. Yego. Ubu tuvugana aka kanya. Nta myitozo iratangira. Iyo na ikipe ya Etincelles. Ni mu ikipe ya Mike. Taramenya n'ibyaza. Taramenya kuko ntabwo aratangira imyitozo. Ibaze Serge turi tariki 20 n'ebyiri sibyo yego je ni 26 tuzahaza byibura iminsi igera kuri 7 kugira ngo ukwezi kurangire twinjiye mu kwezi kwa 8 nimba nibuka neza ukwezi gufite amatariki 30 yego 31 ubwo zaba buri iminsi n'utatu nimwe umunani ibaze ko mu byumweru bine bigize ukwezi nibyo ekipa ya Stoke Kigali igiye kuba ifite imbere yayo igomba kumenya ngo abo izatandukana nabo igomba kumenya abo izakomezanya nabo igomba gutangira imyitozo ni ekipa idafite umutoza ni ekipa idafite ubuyobozi amakuru avugwa ko cyangwa se turi kugera dukurikirana aravuga ko bita Munyakazi Sadat ndetse n'ubu bita Desai banabona mu muzi ubarizwa muri ekipe ya Gorilla bishoboka ko aribo bazarumutswa ino ekipe ya Stoke Kigali Despora yahise yibona yabibona atandatu yigendera none se Desai yerekana we n'umurenge cyane nibyo yari kukubwira Sadati watanga n'uno itike ya miliyoni 5 y'umwaka n'umwana aramugurira n'umwana akamugura sarambira ko Despora tabonye atandatu ariko nabwo avuga ngo ibonye atandatu ruka ko nahagera muri ekipe yatumye Rayon Sports ida ibura igikombe haje ugeze umva yatanze izo miliyoni cyangwa ariko haje ariko nyine haje urumva haje yego yari umufana wa Rayon ariko kimara gushinga ekipe haje no muri yo nyine ndabizi ariko kimara gushinga ekipe yabaye nkubigenda mu rega n'ubaro kuni interview ariko nibimenyekane wa muntu ariko nyine kari akantu ko kubita ikipe gakagomba kumba kuzamo eh oya ariko na Sadat aramukijwa ya Stoke Kigali kwa wenda twabonaye ndabire uburyo Sadat akunda Rayon akureba nka ya Stoke Kigali huye nka Rayon Rayon Sports isabwa match imwe nguye ngo twari igikombe cya shampiyona ariko Stoke Kigali ikaba irimo nuke mu cyiciro cya kabiri Rayon Sports yakireka byabimeze gute igikombe Rayon Sports yakireka yagitwara cyangwa yakireka none sinumva Rayon Sports yababaza Sadat none se Sadat urumva yatatuma yareka Rayon Sports ngo nitwara igikombe yayireka nawe ako n'umundi Sadat yaba yamaze gusema Rayon Sports akwitwarira igikombe
Kavamo gasogirwa ibiri kicukiro yego nagore ibiriyo yego Kiyovu Sport ikora saa 7 kugeza saa 10 ikora saa 8 kugera saa 10 saa 10 APR nimwe gahita yese yinjiramo nimwe Rayon Sports mu nzovu iri mu kazi kayo nta muntu sana izinyagatari meze nabi bari gukora kabiri Sosteni Musanze arimo arakoresha test ntazibye amagajo ndateganya gutangira imyitozo mu kimwe rugita kuko azayakorera ihuye hanyuma mukura ntiyatangira yaratangiye mukura naratangiye marine yatangiye mbere y'izindi marine iri mu cyumweru cyangwa gesera irimo irakora imyitozo rukumva polisi nayo ivuze kwikora ni ikipe itari gukora se nize byiri nyine yase kugare na Etincelles undi se Etincelles se burikita nagura ako ibifite abakinyi Etincelles nayo harimo amakuru avuga ko uheye kuri president bite buryo umu akarere ka Afrika katari kugenda kabafasha kaba support bari hafi nyine biravuga ko bazandika amabaruwa basezera ku mirimo yabo nakoshize sibwo ntibabikoze barabikoze akarere karabavuka yabagatinze karabikoze barabikoze akarere karakubakuba kavuga ati mutubabare mwihangane haje mu kibazo rimije kunya kubisa amakipe tense aya makipe rero abayegamiye ku turere bijara sose nibyo ariko hari tumuka karindwi nibyo bijara sosi bibiri na makumyabiri na gatatu batarabona rikiritoma mike mu bakinnyi bashyashya bagiye bagurwa Etincelles yaguze nde ndi kuvuga mu makipe yanda yegamiye ku turere amakipe yegereye ku karere yegamiye ku karere wenda si ngombwa ko tuyameshoninga ngo tuyarekure barayazi ariko ari amakipe nayo ariyiza abadukurikiye abayobozi bayo se Musanze muri testa ariko yiyanze icyo kibazo se Musanze ntiyashoboye kugura none ukoresha uwo bita umumbare gukoresha igeragezwa ikipe ya Musanze ikabiri gukoresha igeragezwa uri gukoresha abande uzimbura gukoresha abande abatsutse mu cyiciro cya kabiri kayibaze nukuri barimo rwose se gasogiye se n'abonye yarasinyishije gasogiye se n'abonye yarasinyishije uwitwa Jado waturutse muri Ayisi Muhango ukina gatatu uriya musore uzi gutera kufura ko afite nawe ifitemo speed azi no gutera afite ikipe nziza nka gasogi mwaka washize Jade yakinamo yari ku butajya amyina nkakura bugingo akimwe azamutse Jado rwose yahise imuhanga yanaguzwe iyi ni ikipe ya Ayisi Kigali yanaguzwe kera turimo turavuga ku ikipe ya Sunrise turimo turaganira kuri ikipe ya Ayisi Kigali tugenda tutarayisozaho mu by'ukuri abantu bari hafi y'umujyi nyaboneka mu bifatiranihe n'igihe bibo reko nimigenza kuko iyi ni ekipe mu by'ukuri kugakasa this season irangiye last season baragerageza garona kuko bagerageje gufightinga ntabwo ari buri ekipe yagiye bakuraho amanota yagiye bakuraho amanota uko yiboneye yego ariko birababaje kugera aka kanya seka kwipronosa vice president seka ari wasigaye we na madame Lise basigaranye mu biganza bya ekipe bakandika ibaruwa ngo tuhasubitse inteko rusange bitunguranye kandi cyari cyo gihe cyo kugira ngo bicare nimba Fabrice yanze kugaruka bakamenya uburyo binjizamo abo baperezida bashyashya nabo wenda nimba seka akomeza kuba vice perezida agakomeza kuba vice perezida ariko bakagenda buzuza ahantu hatari ahantu hari kuvuga ngo hari icyuho bakagenda bashyiramo ubuyobozi
nimba n'abashyinyi bakomeza amasezerano bakayenivera nimba n'abashyashya bakabagura ikipe gatanye imyitozo kugeza ubu ne ekipe ntabivugaga igiye gusigaza ukwezi ibyumweru bine champion izatangira 18 na 20 juni ya mbere umunsi nagihindutse kuri karandire makuru ahari super coupe 12 yego ugurumva 12 nizivamo ntiyumweru kimwe. Yes, mu kipe rero ya Sunrise FC amaze gusinyisha umukinnyi w'iyo myugaro w'imyaka 23 kwamuze kumusinyisha amasezerano y'imyaka 2 akaba ari umukinnyi witwa Onyeabolo Franklin. Akinaga muri Air Force. Onyeabolo Franklin Chukwuebuka. Akaba ari umukinnyi waturutse mu ikipe yitwa Air Force FC iwabo muri Nigeria. Uyu musore wo muri Nigeria w'imyaka 23 mu defenseur. Iyi Sunrise igorogota azakomeza bigorogota nyamara Kocha Musa Kocha Muhire abantu bajya bakunda kuku abafana bakunda kuvuga ati ni mwiza mu busesenguzi ariko ubushobozi bwe oya ari sigari rwose yo yireke twanayivuyo we anatubabaje uturi twibereye rwose mu ari sigari anatubabaje cyane muri Sunrise twibereye inyagatare umuhungu wanjye kuri ubangwa inyagatare bamuhinga nse yarabeshye aba yabeshye inyagatare muhinga ariko yonga nimba ari ikimasa nimba ari simbizi so gusa sore wanjye rwose musuza kumva mwitanike abuge neza so Ana kodo suza bitwa trésor. Trésor dukurikiye. Amwita ntwari trésor. Trésor maestro se? Oya. Ano lo wasad. Oya. Mutaram. No ndamwemera cyane ari gukora mesho nakubwira tundushine mutunu tudu. Adivati ni muzima cyane. Trésor. Fisi bana. Trésor turamwemera cyane. So, n'abagenza Jean-Damour. Kagenza. Kagenza we respire yawe yamira mpfunyikiye uzamuye namubonye. Tamare. Tamare cyeka nimba umukinyi wa match ariko rega kugwiza kuri umutoza yavuze ati ko mwaguze umugardien w'umuhanga n'indokozi scouting avuga ndavuga Zebona bamwe aterekereka rigura asaza ati sore nagaro Tamare kagize urubaraje bora uzuko kibuga rivuze ku kibanza eh bazi ngo we yavuze ati ngo mwaguze umukinyi umugardien bora uzuko umwitozo we ako bonere wende kumyitoza abari wundi wundi bana yazimo zamu nuko nyine ikoroga mu kibuga nta kindi kibazo mu kibuga tumunda zizamu rega nago rega bura ari kintu kimwe muzareba muri test z'aba zutudemi test z'utudemi bya nago zifata umuzamu mubi kandi kiza kino wende kiza nta muzamu yujya mu kajya mu fasha bonere uyu muzungu ni uzajya witira mu ako uzukara kazamu kitwa Alexandre ukuntu kazi zamu hajya kitwa Alexandre ko muri apeli mu apeli ni kazi zamu Alexandre kazi zamu ma nyitozo namwimoneraga ariko ndaje nimubwira witwa Nzira apeli ngo apeli bayitege iyo none Sunrise Sunrise ako Sunrise by the way nayo ni rana 5 amafaranga ariko tuma kwanza amakuru mfite ngiyewe reka zandani iri gusinye wanabivuze ugeze kuvuga ngo niratanga marketing mara naravuga naramishoning uraje urambira ati kandi uzira sinyisha eh yaguze defenseur kuva muri Nigeria so yamusinyishije no yamusinyishije ariko nyine we yamwishyuye amakuru mfite nuko Sunrise abakinnyi bafite cheque yo kwita iki 15 z'ukwaka z'uko kwa munane none tugeze tariki 22 sheke itarajya amafaranga atari zigamirwa reka amakuru yandi narinjira mu kiganiro navuganye n'umwe mu bantu babarizwa muri Sunrise ambwira ko bategereje uko hari imisoro y'abaturage titi imagine Sunrise yabanje guhemba abakinnyi ukwezi urumva ntabwo ari gutangira imyitozo yari ifite abakinnyi abahoze munyine abatatandukanye na Sunrise amezi abiri igira gutya ntihemba ukwezi kumwe ibona kubahamagara yaravuze ati yaratekereje avuga ati ntabwo turi guhemba ntabwo turi buhamagara abakinnyi tubafite amezi abiri ngo baze batindinge imyitozo Sunrise igenza gutya ibaha ukwezi kumwe imaze kubaha ukwezi kumwe ibwira abashyashya kuko nibo biganje ku bukeya ariko abasanzwe biganje ku bwinshi
kuko umva abasanzwe bari muri equipe nibo benshi rangije rero abashakira bagati mwe mwihanganye igishoboka utegereje ko abaturage batuye akarere ka mu karere ka Nyagatare basora muri tariki 28/29 nibwo bishoboka ko mwabana amafaranga eh kagenza ko mpaye message ndende ndabigenza ne ubu ni umureyo arambwira ati Simon Tamare twaribwe gusa reka dutegereze n'umutoza ntari kumwemera ngo arashaka umuzamu ufite taye kabisa na defense ya Leo yayanze arashaka defense ashaka umudefenseri wihuta ntawe urimo n'umwe wihuta muri aba defenseri bose kandi koko yaba ari mitima nihuta yaba ari rwatubye nihuta yaba ari na Aimable nihuta ari yagomba kujya rero no kwitonda ari cyane ariko si bagu si batsiri na buriya nawe nihuta akinisha ubwenge ninde se bagura ko umudefenseri wihutaga mu Rwanda ko ari Ange Anje defense ryuta mu Rwanda ariko kuryo mwashyira imbere mu kaguru k'induruzi kavuga nta nawe mu Rwanda sha Rwanda se Anje wenyine Rwanda wose ni timing nabandi ni timing cyane ni Anje suko nawe man suko babiguhe ariko abantu batwumve neza ni umudefenseri ufite speed murimo kurarengera Imana Alex na Soteri bavaho bari oya bashi baguze na Ruri na Rushema Chris kuva muri Marine ahubwo birabyanga byo muri Marine birihuta koko Rushema Chris rwose ni muzima cyane ibere muri mukuru ni muzima cyane si turebe aba we je polisi nawe ufite umudefenseri umudefenseri afite polisi uhuta n'ikibonke akundi muri sport yaguze ikibonke Siko kibonka giye gutandukana na polisi. Uzi akandi ari gukora imyitozo. Yi, ari gukora imyitozo. Uzi Rayon Sports iguze kibonka siko yanabanzamo. Ubundi abantu badukurikiye Rayon Sports kandi nabyo hehe. Jo, niba ari John. Eh? Bamwita turatsinze. Wa musore rw'amagana turatsinze John. Bamwita turatsinze John bakunda gukaza kibonke. Ahubwo nimba abantu badukurikiye bari hafi yariyo. Ibagende nibabwira inama Jean Fidèle kuko ntari bubahende. Kandi mwe yanazira ubuntu. Ya kuko urumva afite umwaka umwe wa polisi sibyo ene afite umwaka umwe wa polisi ariko nimba si polisi urumva yemi polisi urumva yemi ko bazicara bakamuha amwe bazumva bazareba icyo kontara ivuga niba mara kureba icyo kontara ivuga bamuha amafaranga bamuha na release letter asigara ari free uziko Rayon Sports Rayon Sports kivuze asanga na kipe imwe mu Rwanda igira umudefenseri wihuta dusanze ari turatsinze ikibonke wenyine wenyine abantu bari hafi ya Rayon Sports na ari nawe kandi nawe nuko akina kuri kabiri eh ari kandi nawe yaguzwe naki na polisi abantu bari hafi yari tayaje tubanaje umudefenseri utari bubahende umudefenseri ukiri muto uzabafasha uziko nta mudefenseri wihuta mu Rwanda kibonke rwose turatsinze John bakunda kwita kibonke wati uri muri afuri police ariko siko ko ari bizakomezanya nayo ahubwo aya makipe yasi yandi yagiye agura abadefenseri asize kibonke gute ndetse gato ndetse gato manze no nta wundi umutekereza nta kibazo ariko kire kufashe nzotaka kwamushyira muri ati ngayibaza ubwo se wamukura muri ati ntari huta wamukura muri afeli ndi kuvunje ndi kureba muri rusange mu defense rihuta wihuta nyine muri rusange na murage ndi biba bisaba abakina ku mande ariko yifite mu privat aze kugufasha muri axe ariko dusanzwe ukina defense typique ukina muri defense typique turatsinze kimbo niba ka match ya per na Rayo jibe aba we jibe na Dani bakwica umuntu si defense rien sport igenda kuri ya cyagenda gute kandi ukuntu se rumugo agenda cyane aragenda ndetse na bugingo wa Kimbo azamuka bivuze ngo birasaba ko ufite nimero 4 na 5 bakora amakuvertire kandi nabwo bihuta ushaka agenda mbi akantu nsanga niko ahubwo rero Rayon Sports tubarangiye mu kinyi kubwuntu rwose turatsinze John Kibonke ntago azakomezanya na polisi ni mugende mu mwegere ako na Samuel na Samuel arihutaga Samuel nawe yagiye muri polisi yewe Samuel na Samuel na Ari na Ari bamwe samwe na ari polisi cyane kagenza atari kumuzamu wa peri namwe mepe bamwita nzira Jean Pierre Lagoo
afite gakafita kazi ko kumva kuba akumva kuba twabonye umutoza umuzamu wa APR mu myitozo usanzwe atari muri match atari na deka n'abakinyi bigeze bamutera bigeze banamushota kwa kwa kundi bavuga ati gihari ukajyayo bavuga ati gihari ukajyayo ntaga ari ibintu ushobora kuba byatumva ngo no muzamu hatari gusa we mfite mu mutwe azi cyamuzanya zimaje mu Rwanda vuba ntago kipe nka Congo Brazza ya guha Brazza n'ubwo aje n'ubwo yaba ari mbere bari Djibouti burya iri umukapiteni w'ikipe y'igihugu uri umuzamu ufatiro none ikipe kugeza ubu ngubu rero ndaje mbabwira iby'ikipe ya APR mbabwira na kapiteni wabo kuko kapiteni wabo hari Jaber yaragiye kapiteni wabo rero ndaje nayo mubabwire ariko Rayon Sport iboneye umuti ku cyifuzo cyangwa se kunyunganiza umutaramu kagenza duhaye defenseur wihuta bagura ni turamubonye ni kibonke ushoboka kandi kibonke ntabwo yabanza muri police ikareka oya kandi njye mubwira ngo amakuru ndayafite njyewe ijana kuri inda azatandukana na police Bidi nareke ko niki kimwe biri birangiye barangizanyije rwose. Afite release letter icyo bamugomba bakimuhaye. Iki yo ni ikipe yasanzwe atuma turavuga ariko twari kigiye mu ikipe ya Kiyovu Sport ubwo ngo tureta tubijyana no tujya kumumena. Tujya kumumena. Ku munsi wese twagiye tuzi ko kumumena cyangwa kuri Kigali Pe. Kigali Pe Stadium. Twagiye tuzi uwo mwataka, n'andaza kumuvuga rwose tuzi igitego. Twagiye tuzi ko tugiye muri press conference ya APR tugiye muri tugiye mu ikipe ya bagukurikira nyine amakuru ya APR imyitozo mishya ya APR yo kuri Kigali Pe Stadium n'abanyamahanga barimo hafi ya bose turaza dusanga ku muryango hari ibibazo by'uko nta muntu ugomba kwinjira aya ni perezida wa kampani Juvenal perezida wa kampani yarategetse ko ikipe ya Kiyovu Sport igomba gukora imyitozo nta muntu n'umwe uri kuyireba keretse abayobozi bangu gukora awiko yes ibi dusubizamo rero nako Kiyovu APR turayigeraho APR yo wiretse dushyiremo Kiyovu uri kumva hanyuma ikipe ya Kiyovu abanyamakuru batubwira ati nta kibazo mwinjira aba n'akavuyo habanje kwinjira Muramiro Regis aba n'akavuyo bafunguye umuryango bafana ba APR barinjira barwaserera bongera basubizayo barasohoka ubwo ni zizi ni bibiri inyuma security officer ego hanyuma amavideo nyine n'aka video twafashe nuko kiba ntibyari byemewe tatuje mu kipe ya Kiyovu Sport aba ngaho barimo n'abari gukora test cyane uretse Kazindo wasinye ya Kazindo wasinye na baforodo wari nyina gifite amasezerano na Makenzi yarasinye Makenzi yarasinye cyari muri test oya ntabwo turayimenya neza amakuru mfite nuko Makenzi koze ko Makenzi ari muri test era so akoresha test koko Makenzi ni umukinnyi wo gukora kuko abakinnyi bakinnyi barimo ejo abenshi ntibarasinye abakinnyi barimo basinye keretse wa muzamu w'Umugande nuya no uyu mupeti wa bitimbo w'inzobe uyu mudefenseri we asanzwe anafite amasezerano meme nabari abazamuye b'abapeti bakiri bato bazamuye yego no bari bahari basumi hano mu kiganiro byihuta no bari bahari bari bahari n'uyu mwataka ukibona ko nawe yemitara n'uyu mwataka muzima papa namubonye ngewe ahubwo wenda na ba DM yego na DM kirimo abagifite amasezerano na bafrodo bari bonitse bati ahubwo rero sa skip ya Kiyovu Sport twabonye umukinnyi witwa Iradukunda Eric Radu kuri kabiri Iradukunda Eric Radu arimo amyitozo rwose ubwo amasura amashya muzi ari mu ikipe ya Kiyovu Sport ariko atarasinya arimo Iradukunda Eric Radu na Mackenzie nabonye ari no gukina neza nabonye ari gukina neza cyane rwose umutoza yari ahibereye cyane ubwo rero biravugwa ko nyine hari undi wambaye ufite dread nguwo ushobora kuba ari umuzo uriya ukinye baro uriya nawe ni muzima cyane abazamu ikipe ya Kiyovu Sport batatu bari bahari harimo wa Mugande harimo Patrick ndetse na Jihad rwose wanabyibushye cyane Jihad wazamuye icyo bita ibiro yarabyibushye cyane Jihad rero adakora imyitozo ahita abyibuha bizaba bimusaba guhoza hose ntabwo yabishobora umukinnyi rero araruhuka nawe ahita abyibuha pe toza aramubona ku gapira ke k'umukara rwose yewe ni umutoza w'ikipe ya Kiyovu Sport nk'ikipe ya Kiyovu Sport kuko ntabwo twari kuhagera ikipe ya Kiyovu Sport wenda
ekipe ikoresha igeragezwa koko eh Kiyovu Sport yahatanye imyaka ibiri iheruka mwaka wabanjirije uyu ikarushwa ibitego ukurikiye ukabinota ni ekipe ikoresha igeragezwa koko ntabwo byari bikwiye Juvenal avuga ati mu gihe uzawutitiza ekipe izaziko izaziya ise naho cyo bari cyane muri inshingano zatangiye kwiyongera agiye no muri Ferwafa agiye muri board ya Ferwafa nabwo inshingano zatangiye kwiyongera tagira muri baba ba president batandatu batanu abayobozi batanu batanu ari inshingano zatangiye kwiyongera tagira ngo nawe uraziyongera ngomba kuzaba bari muri league byose ni ibintu bagomba kwiga akamenya ngo ni ibiki ni biravaho birajya he tension ari ibintu byo kuvuga ngo ariko bita batkunda gutazira generale soufite ce sport soufite ki ekipe ngo mu bigwini Kiyovu Sport Kiyovu Sport company sibyo Kiyovu Sport association Kiyovu Sport association urumva rero mu gihe wa kampana dahari ko association sahari se akubiye nta kibazo Hanyuma rero ubwo nuko ngo ikipe ya Kiyovu Sport bimeze twagiye urumva ntabwo twari kubura kuhakura amakuru makeya ntabwo amakuru twayakura amakuru ndimo tugiye kureba ibya APR amakuru ndimo ndakura nuko uriya mwataka nyine wambaye umweru wambaye chaussure ya orange we ashobora ko yaraye nasinye kuko bamushimye rwose kabisa ni muzima ubwo rero ngiye ni ikipe ya Kiyovu Sport ariko update ku makuru yo muri basketball murabizi ko agiye kuba afro basketball FIBA afro basketball n'abategarugori FIBA afro women basketball rero hari ama ekipe amwe n'amwe yagiye agera mu Rwanda ekipe ya Senegal deja yageze mu Rwanda mu gitondo yego Senegal yaba n'abategarugori yamaze kugera mu Rwanda ngo ni kuri update ariko harabura iminsi 6 rero kugira ngo irushanwa naryo ribe yego bivuze ko rizatangira mu kimoro gitaha byose yantu tubagezeho tushaka n'ama interview tuvugishe abatoza ndetse n'aba hari na press conference ndabona hari na press conference rwose ndaza kugenda nyibasomera na makuru magenda ndavugwa nyine muri basketball ariko nabonye na Doom akini abarundi ari muri equipe nationale y'abari n'abategarugo y'abagore urumva rero ko nyuko nko bimeze yego hanyuma reka dukurikire ubutumwa bwa Star Times dukurikire ubutumwa bwa Nobilis Jean No tugaruka kumubwira bya Prime Insurance no muri Ahupa cyangwa se Gira TV mu Nyarwanda nitubisoza ndahita nkubwira no byo muri APR ku munsi w'ejo narindi yo amakuru yose arahari kubwisha abafana mutoza abakini makuru arahari turi mu kigano Sports Zone Imyaka 35 y'ibyishimo kandi turakomeje promosiyo gura bonma y'ukwezi urebe yisumbuyeho gura buke yo hejuru uhabwe iminsi 5 y'inyongera kubafata buguzi bashya dekoderi n'ibikoresho byayo biragura 5,000 tubafitiye cartoons kuri Cartoon Channel bakunzi b'amasiri hari filime zikunzwe ku isi cyorerwa n'imikino yo mu Rwanda kuri Magic Sports n'ucikwe kandi na Bundesliga NBA Star Times Kubiciro binogeye buri wese Inyengo nziza n'iryoshye imisango ikagusha neza bagusanga basanganize rero Nobilis Guta Jean nagasembuye kuba ku busabane mu bagasangiye bazimanire sindyoshya buzima Sentinero icyanga kidahusha icyaka Nobilis Guta Jean na Sentinero zengwa n'abahanga bo muri Sky Drop Industries aho iwacu mu Bugesera mu Karumuna tunywe mu rugero ariko ikindi nizinywebwa n'abagore batwite kimwe n'abana bari munsi y'imyaka 18 duhamagare kuri 0788 31 883 cyangwa 0789 71 46 46 Yes, hanyuma rero n'umundi tuba turi kumwe n'abafatanya kuri bagiye batandukanye harimo Prime Insurance niba rero uri umudamu cyangwa se uri umugore cyangwa se uri umugabo ufite urugo
ikintu rero kaba ufite impungenge rwose cyangwa se uri no mujene n'umatekereza kuzashaka umugore ariko kagira impungenge zivuga ziti se Minerva nzayikura hehe se amashuri amafaranga y'umwana w'ishuri y'ishuri nzayakura hehe nta kindi rero byoroshye wowe urizigamye ku mafaranga 200 yonyine ariko ukaza kanyenyeri 177 urwego hamwe na Prime Insurance rero rwo ngurizigamira ubu n'ujya ku Maroc na kanyenyeri 177 urwego uretuka uhitamo kuri kane handitse ngo umurage w'amashuri ubundi rero utangire wizigame hanyuma rero kuzatangira kwizigama utangira wizigama ku kwizigama ku mafaranga 200 kuzamura ubundi kandi kindi nuko ukugenda ushyira amafaranga nuko agenda avaho byose ugenda ubibona rwose nta kibazo ugenda ubibona hanyuma rero muri Prime Insurance ushobora kubana hamagara kuri 13 20 ubundi ibintu bikagenda neza kuri nimero itishyurwa hanyuma tunagufitiye kandi muri Ahupa rwose limited nimba cyangwa se muri Ahupa company limited ushobora kuba wifuza kuba watunga TV yawe cyangwa se smart TV hanyuma rero na Ahupa limited smart TV zirahari rwose ku bwinshi cyo sabwa n'ukanda akanyenyeri 182 akanyenyeri 8 akanyenyeri 1 akanyenyeri 467 97 urwego akanyenyeri 500 urwego hamwe rero na Gira TV iwawe promotion icyo gicyo nicyo bigusaba ariko ukukina kenshi cyangwa se ukwigura kenshi niko ushobora kuba watsindira smart TV rero abatsindira smart TV bahamagarwa hano kuri BTN hano kuri BTN TV ku cyumweru mu kiganiro ibivugwa mu cyumweru hamwe na Ndahiro Valence Papi hamwe na Eric Teke ndetse na Jonathan abo bose nubo bari mu kiganiro none rimwe na Ibarushi Mwekeve abahari hanyuma ubwo rero nagari byo nyine tugufitiye kubera ko ushobora kubanagura smart TV cyangwa se digital TV ukayigura ku giciro cya makeya hanyuma rero ubwo ngucyo gusaba ni ikintu kuzana kuri showroom yacu kuri BTN TV hano gusuterere ku Muhima niho uhita usanga icyapa cyanditseho Ahupa Company Limited hanyuma rero ushobora kuba kandi wanagura smart TV yawe ku giciro cya makeya rwose ukayigura mu buryo bwo kwishyura mu bice cyangwa se kuri make ukazana amafaranga make ejo ukazana andi ukwezi kuri buri kwezi ukagenda wishyura amafaranga make tugufitiye pusi zose rero we tuguhaye ikaze nguze nawe ugendane n'iterambere muri Ahupa muri gahunda ya Gira TV iwawe promotion ya Gira TV iwawe promotion nta kintu cyiza bura kibaho nko kuba uri umunyamujyi ariko ukabona agendana n'igihe kuba utuye i Kigali uri umunyamujyi bwo kuko utuye mu mujyi ariko se nimba uri kugendana n'igihe cyane nacyo ni ikibazo cyo kwibaza kuba utuye mu murwa ni kimwe no kugendana n'uwo muvuduko cyangwa se no kugendana n'icyo gihe cyo kuvuga ngo kuba mu mujyi biratandukanye no kugendana nawe ni ikindi hari abawuvamo atansiyo kandi kujya kuzabona umuntu nawe uba mu mwaka umwe ibiri itatu agakomeza uwo mujyi umwubashye umuntu aba akazi hanyuma rero mu ikipe APLFC ku munsi w'ejo tukimara gukora imyitozo ya Kiyovu Sports ntabwo twabimazemo akanya kuko twese tujya muri press conference ikipe ya APLFC n'umutoza Thierry Froger ndetse na chairman w'ikipe ya APLFC bagenda batuganiriza batubwira imigabo n'imigambi imyitozo iraba dore ng'imyitozo uyu nimero 30 ni umupeti waturutse mu ntare n'abapeti babiri waza amapeti babiri arimo umuzamu n'uyu yesu ubwo rero ni ikipe ya APLFC uko muri kugenda muragenda mubona imyitozo yayo rwose umutoza rero wa APLFC Thierry Froger we yijeje abafana ko bazakomeza kubona ikipe itsinda ikanegukana ibikombe ariko ishobora no guhatana ku ruhando mpuzamahanga ngiye rwose ikipe ya APL kumva rero ibyo ngibyo bigarutse mu kiganiro n'itangazamakuru cyabaye kuri uyu wa gatanu tariki 21 n'ubundi ni ikiganiro cyabaye ku munsi w'ejo Thierry Froger rero akomeza kugenda yizeza nyine abanyarwanda yageze mu Rwanda ku wa kane mu gitondo kugira ngo abantu barabyibuka uyu mufaransa uri mu myaka 60 rwose yavuye mu ikipe Atasola yo mu gihugu cya Djibouti rero uyu mutoza magambo amwe yagiye avuga yavuze ati nasanze bamaje nyine igihugu cy'u Rwanda uburyo kibona ati nasanze ari igihugu cyiza nagiye ntungurwa cyane Kigali ni umujyi uteye neza byose nyine nuko yagiye abivuga hanyuma rero umutoza n'ubundi akomeza kugenda abazwa ibibazo byinshi bigiye bitandukanye by'umwihariko ikipe ya APLFC kugira ngo warayibonyeje
umunsi wejo twari tuhabaye twari turi kumwe rwose kimugari ya BTN twari tubasesekariye kuri Kigali Pele Stadium twagiye kubakurikiranira imyitozo iri open cyangwa se imyitozo ya Pele yagerageje kuzana ikegereza abakunzi bayo bari muri Kigali ndetse n'imunyengero za Kigali Serge ni imyitozo mu byukuri abafana bari benshi ubona ko bari bakumbuye kubona ekipe yabo yaravuye kuri politique yaherukaga 2011 nubwo APR abantu murabyibuka cyangwa se ndanabibukije abatabyibukaga nibwo yaretse politique yo kuvuga ngo gukoresha abanyamahanga 2011 irabihagarika ijya kuri system yo gukoresha abakinnyi b'abanyarwanda ariko this season 2023-2024 yongeye kubigarukaho ihagarika ibyo gukoresha abanyarwanda ikagivangamo n'abatranje kuvuga ngo nimvuga abatranje abantu babyumve n'abakinyi baturuka hanze abatari abanyarwanda so APR rero abafana bari benshi ubona ko bafite ubwizi bwinshi bari bakumbuye kubona abaserije bakumbuye kubona abakinnyi babo b'abanyamahanga abantu bamwe na bamwe bakiri bato batigeze babona APR ikinisha abanyamahanga bari bwari bwuzu cyane imyitozo ya Open iri free ku itangazamakuru iri free ku muturage uturutse yaba uri umufana wa APR yaba utari umufana wa APR nta kibazo byari umuntu kwinjira ubona ko APR umutoza ari gukoresha akantu kameze nk'akademitere ariko bameze gukina nka Riboso ntabyo kuvuga ngo deka ntabyo kuvuga ngo baratora 11 oya no kugenda acamo abakinnyi ibyiciro ariko bakinira mu kantu kameze nk'agakare ubona ko umutoza ikintu nabonye nahise mushimira ntashaka umukinnyi udegaje rwose pe icyo kintu nahise mukunda seri mu by'ukuri nanjye nkunda umukinnyi ukina pass apa nibyo kudubura apa nibyo kurasa so Frogile Rotieri ubona ko ari umutakisitiye cyane ubona ko ari umutoza ushobora kuba nawe ukazemo kuko ari ahantu hari umusore kuri dore gukina karaga kare yashaye nk'urasaba ariko igendera hagati n'agati siri hejuru siri no hasi ubona asa nk'ushake kumwagresa ni kubona ko nyine aho ko nabonye kuri adatarakira ntabwo kudarakira nyine reka nibwo akiva mu mvune mbese yabanje agakira ibintu uko bishobora kuzamukoraho ibintu byo kwishyira kuri pressure niyo ntibyo byakuye mu kibuga rushesha ngo neza neza burundu akivamo ibintu byo kwicara buriya niyo mpamvu nkunda umuntu witwa Rwatubya Abdul kimoto arayikiza imvune aritonda ibyo rwose ntabwo iyo bimureba arakiza imvune so ibyo navugaga ati uyu musore Claude arantu yashatse gutanga pase nyine iri hagati n'agati siri hejuru sino hasi ariko uyu mutoza Thierry yahise asa nk'umwata akambwa ati no ibi ntabwo ari sawa ahita anamwereka akora ka geste kumwereka ngo umuhaye ikarita y'umuhondo so ubona ko arimo no gutebyamo gake ariko nyine ubonaga ko ari imyitozo itandukanye n'iyo APR yakoraga pe ubona ko abakinnyi baratuje b'abanyarwanda ubona nta muntu uri kuvugisha undi urabona ko buri muntu wese avuga ati se bari mu kazi ariko ikindi kintu navuga ku ikipe ya APR n'abantu batari bahari niyo mpamvu twabagiriyeyo cyane ntihagire umuntu ugira ubwo bavuga ngo abanyamahanga bahari se ngo abanyarwanda bazakina nabonye abanyarwanda barusha abanyamahanga benshi nguvuga ngo kuri umunyarwanda kuko urebye urwego nzotanga uburyo nzotanga yazamuye urwego dutanga umwitozo w'ejo wawukoze neza cyane abanyamahanga nabonye hano wari wambaye umunani yitwa Poma Apama Asombe kumva mu myaka Cameroon yarya yakinye neza umukinnyi ubona ko ari muzima urebye Sheibubu urabona ko afitemo tekinike Sheibubu na Sheibubu urikumva noneho wongeremo na Pichu ya Pichu we turamuzi pe Pichu akinye neza cyane atansiyo Dani we regasi umunyamahanga Dani buriya n'uyu Dani we azakina nk'umunyarwanda na Dani akinye neza cyane hanyuma iyo mutari muzi kuri APR ko kapiteni wabo yaragiye yezo kapiteni wa Nomboringa Fitina nuza yambara igitambaro yo kapiteni w'ikipe ya APR FC musore twirisha donje amasezerano yakoreye hanze kuko afite ikibazo mwizi ivi kose yego hanyuma wenda na no muri press conference ari by'umutoza agiye avuga yego wenda Yves yagenda abi gutya toyena tunayabwira byagiye avuga kuko yavuze ati icyo nakwizeza abakozi w'ikipe ya APR FC ni
ugutanga ibyuzuye gukora cyane gutanga ubumenyi bwose mfite no gukorana cyane nabo dufitanye mu nshingano nizeye ko bigendanye n'icyori n'icyerekezo gihari abagabo bakorera mu cyerekezo kimwe bizagenda neza yego yakomeje avuga ati intego ya mbere birumvikana ni ugutwara igikombe mu gihugu kugira ngo ikipe ishobore kwitabira amarushanwa mpuzamahanga ikindi ni ukugera mu matsinda ni ingenzi no kugira inararibonye ry'ibyo twanoza iyo niyo ntego akomeza avuga ati icyo nzi neza nuko nzakora byose nkitegura neza kuri njye iyo ndeba abakinnyi mbona ikirango cya APLFC simbona umunyamahanga cyangwa umunyarwanda icy'ingenzi nuko dufata ubushobozi bwa buri wese tukabukoresha mu ikipe kumva Onitsieri Froge yakomeje agira ati nziko ubwo ngarabajijwe ikibazo ku mukino wa Rayon Sports ndetse n'ikipe ya APR ahabwa ati umukino wa Rayon Sports ni ingenzi cyane ni umukino mbere y'umwaka kuri APLFC ariko kandi akomeza agira ati nziko ari umukino w'ingenzi ku bafana tuzagerageza guhindura ibintu akomeza kubabwira ati ngo na chairman nawe hari byavuze kumva chairman urumva atako yanavuze ati ndabizi neza yuko umukino w'ikipe ya APR na Rio ndabizi neza ko Rayon Sports atsinze ikipe ya APR inshuro ebyiri ziheruka ibyo sarabizi hanyuma chairman nawe aravuga ati twamuhisemo bamaje ati se kubera iki wahisemo uyu mutoza hagati twamuhisemo kuko afite ubunararibonye muri Afrika yanyuze mu bihugu n'amakipe akomeye muri Afrika birerekana intego dufite mu ikipe niyo mpamvu twamuhisemo rero mu bakinnyi APR yaguze navuga harimo abakinnyi barimo Pavel Nzila kadere ku muzamu harimo Tadeo Luanga harimo Chimimana Ismail Pichu harimo Apama Asongwe Bemol hakazamo Victor Bauma hakazamo Banga Salmon Binjeme defense utaraza we nako yakoze imyitozo ejo ndetse na Clement nako ari akora imyitozo baraza babayobonye amahanga birusoreje Victor Bauma na Banga Salmon Binjeme bienvenue nawe nako araza hanyuma harimo na Sharvedine Shaibub batarerekana ariko uhari kuko we bazamwerekana ruko iki ko championnat yo muri Sudan yarangiye ukumva ndetse bwo ngo nundi bazanye ni Ndikumana ari Dani Ndikumana Dani Prito abo no bakinye ikipe ya APR yazanye bwo ngo ni mu magambo makingenzi yavuze niyo mpamvu twe tuvuze mu magambo makingenzi ya rwango tubikoreye muri summary turifashe tubivuga muri make ko ni interview cyangwa se cyari ikiganiro kinini ariko kuganira n'itangazamakuru ari kugenda tubwira icyo APR kandi kutubwira ati igihugu cy'u Rwanda ni cyiza kubwira ibyo rwose nta mpamvu ntabitinzeho ntanabivuze nuko buri muntu wese uje waba impamvu wenda atavuze abari n'abategarugo nuko atarababona mu Rwanda akazi bacu rwose ubwo ibyo si ibintu byo gutena kuko biravugwa uje wese arabivuga nibyo uje wese arabivuga urukumva ngo ngira ngo azabibona hanyuma bavuga ku ntego ikipe nyine ifite gushaka gutwara ibikombe byo mu gihugu nk'ibisanzwe nago ngiye icyo navuga ku ikipe ya APR ntago navuga ngo umunyamahanga icyaje gukora ni ugutwara igikombe oya tuko abanyarwanda barabikoze cyane abanyarwanda rwose barabikoze ubwo iyo ni ikipe ya APR iyo ni ikipe ya APR twe twarebye tukari imyitozo yabo ariko ikipe ya APR umufana yarahari ndeka abone no tumukurikire by'umwihariko amarangamutima ye tumwumve ubundi turagaruka tunasoza twumve umufana w'ikipe ya APR turagaruka mu kanya umufana w'ikipe ya APR amarangamutima ye rwose
imyaka 35 y'ibyishimo kandi turakomeje promosiyo. Gura bonma y'ukwezi urebe yisumbuyeho, gura buke yo hejuru uhabwe iminsi 5 y'inyongera. Kubafata buguzi bashya dekoderi n'ibikoresho byayo biragura 5,000. Tubafitiye cartoons kuri Cartoon Channel. Bakunzi b'amasiri hari filime zikunzwe ku isi, cyorerwa n'imikino yo mu Rwanda kuri Magic Sports. Nucikwe kandi na Bundesliga, NBA, Star Times, kubiciro binogeye buri wese. Inyengo nziza n'iryoshye imisango ikagusha neza bagusanga. Basanganize rero Nobilis Gutaji n'agasembuye kuba ku busabane mu bagasangiye. Bazimanire si indyoshya buzima Sentinero icyanga kidahusha icyaka. Nobilis Gutaji na Sentinero zengwa n'abahanga bo muri Skydrop Industries aho iwacu mu Bugesera mu Karumuna. Tunywe mu rugero ariko ikindi nizinywebwa n'abagore batwite kimwe na Yes, ngira ngo rero birani bigiye bitandukanye ku ikipe ya PLFC ariko bungo n'umufanamaza kwa mukurikira kuri YouTube channel yacu kuko byanze bikunze turaza kushyiraho video yabo bari bafite amaranga mutima menshi bishimye witwa Barotelove mu ikipe ya Rayon Sports byishimo byari byinshi avuga ati twebwe ntabwo intego yacu ari mu Rwanda ni hanze avuga ati mutanga ubutumwa ku ikipe ya Rayon Sports na Kiyovu Sports nizo zindi zose muzibwire kutwaje kuri morale nyinshi nyine kinshi byo bitandukanye rero ku kipe ya APLFC nibyo byabaye ku munsi w'ejo nirwo bakora umwitozo bakora kuri Kigali Pele Stadium ndetse kwinjira byari ubuntu abafana ari benshi urumva rero nuko byaje kugenda mu yandi makuru y'imikino agiye atandukanye Messi yaratsinze igitego Mbappe ntabwo ajyanye n'ikipe ya Paris Saint-Germain yego ubwo rero urumva ko ni ibi byose bigiye bitandukanye reka rero dufata umwanya dushimire umuntu wese wabanye natwe muri kino kiganiro Sport Zone kiganiro Sport Zone rero nakagaruka n'ubundi no ku munsi wo kwa mbere tuzasubira ariko Chris wakoze cyane koze nawe Serge hanyuma iradukunda Yves nawe yakoze cyane ku banga bw'ibyuma reka rero twebwe tuzasubire ku munsi wo kwa mbere mukomeze kugira amahoro y'Imana reka dusigemo ubutumwa bwa Mokash tuzasubira ku wa mbere